هللويا mwahageze haravuga ngo mwabari mu isi yose mwe muvugirize uwiteka impundu mukorere uwiteka munezerewe muze mu maso ye muririmba mumenye yuko uwiteka ari we mana yacu niwe waturemye natwe turabe turi ubwoko bwe turi intama zo mu cyanya cye turi intama zo mu cyanya cye ngo nimwinjire mu marembo ye mushima no mu bikari bye muhimbaza mushime musingize izina rye amen. Ubu tugiye kuririmba uyu munsi nuwo kuririmba uyu munsi nuwa Pentecote haleluya ndakwinginze ahuri byari bitangiye kuza ariko none haguruka mu cyubahiro cyawe duhimbaza Imana dukingura ijuru dukirigita Imana idusubize uwaje atwayakire uwaje afite ikibazo asubizwe ni ugukirigita Imana ngo Imana ngo ijuru ni intebe yayo noneho ngo isi ngo ni intebe y'ibirenge byayo urumva uwo muntu yahimbazwa gute urumva ari hose cyarimo ndakwinginze n'umutima wawe wose ibuka aho yagukuye ibuka ibyo yagukoreye hanyuma numara kubyibuka urabona imbaraga zikwinjiza umuhimbaza uririmba ibyo yakoze nturirimbe kuko turi hano nturebe mugenzi wawe ukwasa wowe reba ibyo yagukoreye ubundi yivugirize impundu ngo twinjire mu bikari duhimbaza Imana icyaguhaye uruhushya rwo kugera ahangaha cyonyine ugiha agaciro hano turi mu bikari by'Imana urinde wo kuhagera se urumva utifitiye icyizere kuba Imana yaraguhamagaye ni ukuri n'iby'agaciro ndasaba worship team yongere idushyirireho igisirimba ubundi tubyinire Imana haleluya twibuka aho yadukuye tuyereke naho tugiye kugira ngo izikore ibikomeye. Katurimbe Imana agasebeni gato leta tujya mu gisirimba kubita tubahaye iminota itatu turayikoresha neza cyane cyangwa itanu itanu mama pasta yabo itanu Imana wa mugisha haleluya mwagaruke duhimbaze Imana Imana wa mugisha yes, for him. Zama mazi tinsi ya Yesu, zavuga gukomera kwe. Sinzahwema kubibwira abaza nkomokaho. Yesu ni intwari mu ntambara, najya nanirwa arakomeye. Zama mazi we, mama zitinsi ya Yesu, zavuga gukomera kwe. Igitinyiro cyuzuye muri isi yose nta muntu n'umwe wabasha kumugira inama udayatege yose mwese birakwiriye arakomeye igitinyiro cyuzuye muri isi yose nta muntu n'umwe wabasha kumugira inama udayatege Hallelujah.
akwiriye arakomeye gukomera gukomera n'imbaraga za Yesu cyubahiro cyubahiro nakunisha n'abandi tangirira tangirira ni Yesu ni uwiteka arakomeye gukomera gukomera n'imbaraga za Yesu cyubahiro cyubahiro twese twese Tagirirani ezo nirumu mitereka Akome ye Akome Mukomera twose. Mukomera n'imbaraga z'Imana. Yeah, yeah, turime. Yeah. Tubayira n'ukuntu jana gahinde. Namwe mwaba Kristo mwe. Tubayira n'Yesu ndiwe. Namwe namwe. Arakomeye. Gabanya forime, gabanya forime. Gabanya forime. Ngane nguse kandi turimo turahimbaza Imana. Sinje muhimbaza. Amaboko yanyu ndayashaka turahimbaza Imana. Ishobora n'ikiba. Gukomera n'imbaraga n'ibya Yesu twese cyubahiro nakunesha na donide tangiriro tangiriro ni herezo ni wite twese tugiye gusimbuka keretse urwaye gukomera n'imbaraga we gukomera n'imbaraga ya Yesu cyubahiro nakunesha na donide tangiriro tangiriro ni herezo ni wite Ukomera n'imbaraga ukomera n'imbaraga nita Yesu cyubahiro nakunesha na donide tangiriro tangiriro ni Yesu ndi uwiteka arakomeye haleluya Imana ibahe umugisha mwinshi nubwo benshi mufite ubunebwe kabisa Imana ibahe umugisha ntako mutagize gaturumbe Yeah, wowe wankuye wisoni Mubise gu senga kwanje Mugihe gikwiriye Mama icyo nasabye Wowe wankuye wisoni Mubise gu senga Muzakukumutima Yesu arakora Atu inyuma ibihe Aruta Aruta itagirira Nubwibihe ndahinduka Mubirimu korawa Yesu arakora Atu inyuma ibihe Aruta itagirira Tajirira Nungibihe Tainuka Mwenimu karawa Yesu Harakona Atu inyuma ibihe Haruti Tajirira Nungibihe Tainuka Mwenimu karawa Yesu Harakona Mukosi Mukosi umuhanga Yesu arakora Ibyo ushaka
imbabazi umuhanga Yesu arakora idushaka idushaka bimeme nawe Yesu arakora Yesu arakora kira bashitsi utaba wicaye ahangaho ukabona tubyina ukavuga uti se nubwo mbyina ubundi hano ndini bashaka kuba bahakurangiye ariko ukabuhicaye utahazi turasaba bashitsa aho bari bagire gutya tubakire tunabibwire imana guha umugisha imana guha umugisha muhaguruke mubahobere abatabegere n'ababegere mwese muhaguruke mubahobere erego namusekere nta wuzi uko bimeze nakanimero burya wakamusaba ushobora kujya kwa gusaba kazi ahantu ugasanga ari uyoboye sibyo haleluya Imana ibahe umugisha hanyuma ku bantu bari hano Itorero ryitwa hagize ukubaza ngo se wasengeye hehe ntuzamubwire ngo ni kwa kanaka hano ntago ari kwa kanaka ni mu nzu y'Imana twebwe twitwa Spirit Revival Temple uzakubaza ari kuzamubwira hano turaba spirit hano turaba nyamwuka haleluya nokuri twakira abashyitsi dukunda abashyitsi tubahaho baryama tukabaha icyo kurya yewe turanabaherekeza iyo bashatse gutaha haleluya
ubwo rero gutekereza n'ukwawe niba wumva ushaka kuba umuspiriti nkatwe ni karibu niba ufite ahandi naho uteranira ubaduhera intashyo utaba spiriti barabatahashya mu izina rya Yesu amen iyo ntebe wicayeho niba nta handi ntihagira uyikwaka ntago tuyiguha kuko ntago wabadusoye ngo tuguhe umutwaro wo kuyitahana turayikubikira ariko ubutaha uzamenya aho wari wicaye uvuga uti barayimpaye ni yanjye amen hanyuma vision yacu turagira ngo tubibwire nabo turi bo vision yacu ni transforming and preparing the bride of Jesus Christ hano ntago twese twumva icyongereza turagerageza haleluya reka mbabwire ngo turi abantu ki transforming and preparing the bride of Jesus Christ uhindura gutegura umugeni wa Kristo murumva atari byiza bibaze ko turi guhindurwa none tumara guhindurwa twebwe tuzategurwa nitumara gutegurwa twigire mu ijuru kuba abageni ba Kristo haleluya ese urumva udashaka guhinduranwa natwe turakuraritse uzazuhinduranwe natwe n'umugisha ukomeye cyane kugira ngo tutazagera tugasanga warasigaye Amen. Hanyuma misiyo yacu nayo teaching the word of God with demonstration of God's power. Hallelujah. N'ukuri kose ndakurarikira kubana natwe muri ibyo bintu byose ukaje ugenda uvuga uti mana yanjye nagiye hari yanywe inzoga none kubwo guhindurwa ngo mbe umugeni byashizeho. Hanyuma wagera hanze bakajya bavuga batese buriye twahuriraga muri boate kwa takiza uti nagiye muri spirit revive temple niho nahindukiye haleluya ibyo nibyo turi kuho turaharanira mu gihe nk'iki ngiki mu gihe nk'iki kigoye nakwifuriza kugendana natwe amen imana ibahe umugisha ngira ngo turabibwiye ahasigaye amahitamo nayanyu Hallelujah. Yesu abaho umugisha cyane. Aka kanya nituza gutaha hari abantu bashinzwe kubakira muraza kwicara hari ababakire twababwiye ko dufata neza abashyitsi. Amena. Kugira ngo tubahe n'impamba yo gutahana. Muzabona uko muzagaruka. Tugeze mu mwanya wo kwakira abashima Imana. Divine yaje Divine karibu gushima imana Divine tukuhaye iminota ibiri Amen Yesu ashimwe ndashima imana mbere na mbere ko kuva nabaho nubwa mbere ngiye gushima Imana mu rusengero. Amen. Naho ni gaga secondaire byari byarananiye guhagarara nyine imbere ngo nshime Imana. Ariko nyine hari ijambo rya Pastor Julienne narebye nyine nandi kuri live yiwe ashyiraho ko ushobora gushima Imana ikakuremera andi mashimwe mu buryo bwo gushima cyangwa se akaba ari n'abandi wafasha. Ikintu cya mbere ndashima Imana nyine ko mbonye imbaraga zihagarara hano. Narabyifuje ndabisubika ndonya ndabisubika ariko ndashima Imana ko bishoboye ndashima Imana rero ibintu byinshi urumva ni ubwa mbere ndashima Imana ko narangije 6e secondaire ndashima Imana ko yampaye amanota meza ntatekerezaga ntigeze nanasaba nasabaga amanota ari munsi yaho cyane ku buryo ntatekerezaga ko nayabona nayo ndashima Imana nyine ko yamfashije kindi kintu nshimira Imana ndashima Imana ko nkirangiza kwiga namaze nk'icyumweru gusa haciyemo nk'icyumweru gusa Imana yita impakazi ntabwo nigeze mba umushomeri
ukuntu nabonye akazi ni ntago bisanzwe mukuru wanjye yari yaraprinze ahantu muri 2019 ntibamusubiza ndangije kwiga nibwo bamuhamagaye ajya aho ngaho nyine bamuhamagaye aho yaravuye abwira boss arambwiye ati se ko mfite murumuna wanjye urangije secondaire nago amuhakaze arambwiye ati ndamwizeye azi gukora ikintu bikinye nibikabyo ndashima imana ko yabyumvise nyine akampa akazi ndashima imana ko nabonye akazi bitagoranye ntirutse ntago nari nabyumvaga nyine ikindi kintu nshimira imana ndashima imana yuko nakoreye provisoire ngatsinda ubwa mbere ndashima imana nyine nagize ubwoba no gukoresha suri birana nirambira ibyunzwe mu ntoki ariko ndashima imana ko natsinze ikindi cyane nshimira imana ndashima imana kubw'imyaka nujuje muri uku kwa gatanu ndashima imana ko hari icyiciro kimwe navuyemo nagiye mu kindi imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane avuze kubwo gushima Imana nanjye numva nayishima ni byinshi Imana iba yadukoreye uwavuga ibye bwakwira bukira bwacya bukira ariko turashima Imana ko tukiri bazima mu izina rya Yesu ikindi kintu nshimira Imana nibagiwe no kubibwira ntabwo byo mbishima Imana ariko mbyibukiyemo Kubatanzi banyita Gashagaza Liliane abandi umukobwa wa hano abandi umuspiriti abanshima imana abandi umubyeyi ushima imana Nukuri guhagarara hano ni ibintu sinzi atari imana yabiguhitiyemo ntago yo wabishobora Kubwibyo rero ndayishima ku Imana igira neza bantu wenda banzi njyewe ndi umuntu ugira isoni cyane cyane ku buryo umva ngira isoni ni ukuri guhagarara hano n'ibyo gushima imana ariko iyi imana yagutunze inkoni byose birakoreka mu izina rya Yesu ndashima imana yantunze inkoni ikemera ko mpagarara ha ikemera ko mpagarara imbere y'ubwoko bwayo nkabona ijambo navuga ntago ari ku bwanjye ni ku bw'imana Shimira n'ababyeyi bacu Imana yanyuzemo ikangirira icyizere cyo kuba nahagarara hano Imana ibaho umugisha cyane tugiye kurya umugati umugati wacu ntagusaba icyayi haleluya buri wese asige ibintu byose tugiye kurya umugati nturebe hirya niba nakurangaza wimuke urabyemerewe intebe ni nyinshi ntugire umuntu ukurangaza amen ntugire umuntu ukurangaza ntumuhe umwanya telefone tuzibike twihangane n'ukuri turye umugati nababwiye ko ntacyo tumanuza hano twaba dufite icyayi twaba tutagifite uramanuka tu kandi umanutse dutaha twabyibushye amen amen ha niba kubaza ngo uvuye ukabura icyo uvuga utariye n'umugati wawe simbizi turasaba mami wacu aza twakirira umushyitsi w'imena dufite Haleluya. Cyane haleluya. Cyane haleluya. Kandi haleluya. Cyane haleluya. Mumeze neza. Mwagize kimwe cyiza. Ndasaba mwese muhaguruke twese abantu bateranye duhaguruke. Usuza abantu mwegeranye babwiye ngo Pentecôte nziza. Haleluya. Uhobera abantu babwiye ngo Pentecôte nziza. Haleluya. Cyane haleluya. Ubasuhuze. Wo wari ukumbuye umwegere nawo musuhuze.
Haleluya. Imani ibahe umugisha mwakicarira. Uyu munsi ndabona bamwe bakonje. Sinzi ikibazo cyabaye. Amen. Nkuko mwabibonye pastor na uhari yagiye muri evangelization ari yagiye musanze mu gitondo bungu bari igisenyi kandi yambwiye ngo umurimo w'Imana uri kugenda neza cyane. Hallelujah. Cyane hallelujah. Kandi hallelujah. Rero arabantu bashaka kubonye ati umunsi ntabwo tugira ibihe byiza tu. Ntabwo pastor yajyanye n'Imana yacu. Amen. Imana ye iri hano. Kandi Imana igiye gukora ibintu bikomeye muri uyu mugoro. Hallelujah. Abakiriya bashitsi nanjye ndabakiriye. Imana ibahe umugisha. Nyuma y'amateraniro muze kwicara hano ushitsi mwicaye. Hari abakobwa beza cyane bari buze kubakira mu buryo bw'umwihariko. Bakababwira abo turi bo. Vision yacu, mission yacu mu buryo burambuye. Bakanabakira mu bundi buryo buri special. Amen. Nishimiye kubona umuntu wari pasteur wanjye muri secondaire. Patrick mani bw'umugisha nshimiye kubana nawe kuri uyu munsi njye ntabwo bisanzwe ko n'umuntu ugiye kubwiriza yari umurezi wanjye imyaka ine yose. Amen. So n'umugisha udasanzwe. Reka nsabe dufate telefone zacu nk'uko twabimenyereye dukore umurimo w'Imana. Amen. Dufate telefone zacu abari kuri group ya WhatsApp ariho link dusharinge link yacu amateraniro. Impamvu nayindi ni ukugira ngo ushobora gufasha umuntu akajya kuri live ugasanga ubuzima bwe burahindutse ugasanga aratabawe biciye mu ijambo ry'Imana. So rero reka mbasabe mutange link ku bantu batari muri group ya WhatsApp mwajya kuri YouTube hariho Pastor Jackson Mugisha nawe mugashinga link yawe. Amen. Irindi tangazo rya kabiri dufite nuko next week ku itariki enye dufite Holy Communion. Hallelujah. Cyane hallelujah. Sarantu bishimiye Holy Communion. Ndabasaba ko tuzaza dusa neza kuko nta muntu wicara ku meza y'umwami atiteguye. Amen. Muzarebe akote ryiza ryawe yakanzu yawe nziza uze dusangire n'umwami. Hallelujah. Cyane hallelujah. Ikindi nkuko mubimenyereye icyumweru cya mbere cy'ukwezi tuba dufite plan fasting. So guhera next week Monday itariki ya mbere itariki ya mbere z'ukwa gatandatu tuzatangira fasting yacu. Kandi umwihariko uhari muvuge amen cyane mbabwire. Ikintu kitangaje nuko iki cyumweru tuzitabira hano buri gihe nimugoroba saa 12. Hallelujah. Komita bikomera amashina ngo mwishimye. Tugiye kwiriza, tugiye gusenga Imana ariko twitabira Imana ikatwubaka, tukubakika, tukagenda hanze ubuzima bwacu bugahinduka. Hallelujah. Cyane hallelujah. Ikindi itariki enye n'ubundi ku cyumweru hazaba umubatizo. Nasaba niba hano harimo umuntu utarabatizwa azamura akaboko ari pepa wamuhereza kuzuza. Ariko niba mwese mwari yandikishije itariki enye hari umubatizo. Kwa gatandatu muziga umubatizo ku cyumweru mu gitondo muzabatizwa hano kuri Sport View. Nyuma y'umubatizo abantu babatijwe n'ababaherekeje tuzasangira. Amen. Nimugoroba rero azaba ari igitaramo cyo gushima Imana tubwira Imana ko yakoze kubw'iyo minyago izanye. Hallelujah. Cyane hallelujah. Irindi tangazo bamaze iminsi baritangaza ni campaign yitwa Soul Winning. Twasabye yuko ushobora kuba uvuga ati njye ntabwo nshoboye kubwiriza abantu ijambo ry'Imana. Njye nta nubwo nabona amagambo mbwira umuntu. Ese nka grand sœur wanjye namujya imbere nkamubwira iki? Amen. So iyi Soul Win campaign ikintu uzadukorera uzazana amazina y'abantu batanu umva ufitiye umutwaro. Inshuti zawe, famiye yawe ushaka ko bakizwa. Ubazane tubasengere. Kubera ko aho wowe utagera isengesho rirahagera. Haleluya. Isengesho rigera no muri future utarageramo. Haleluya. So iryo sengesho rizabageraho kandi ubuzima bwabo tuzabona buhinduka. So turasaba abantu batanu mwumva ufitiye umutwaro uzabazane tubasengere muri iki cyumweru cyose cy'amasengesho. Haleluya. Tuzasuzana campaign yo kujya mu mihanda kubwiriza mu masoko kwa muganga
kugira ngo ubuzima bw'abantu buhinduke. Hallelujah. Inyuma y'iyo campaign hazabaho umubatizo wo kugira ngo babatize abantu bose bazaba baciriye umwami n'umukiza. Amen. Cyane hallelujah. Sara abantu bakunda amatangazo cyamwarambiwe. Irindi tangazo rya gatandatu dufite aba Kingdom Investors mwari mufite guhura re 4 ku cyumweru n'ubundi ariko byahindutse muzahura re 11 ubwo ni cyumweru next week but one ubwo ni cyumweru kizakurikira kizaza. Hallelujah. Ubwo wenda abayobozi babo barabakomeza babwira muri group ariko gahunda yabaye re 11 cyane hallelujah. So tutaratinda cyane kaza umuntu wo kuri piano azamuke niba hari abaririmbyi bazamuke tujye guturira Imana basabe muhaguruke kuri media mudushyireho code mwanya wo guturira Imana n'umwanya ukomeye cyane kubera ko ni umwanya tuba tujya gushyigikira umurimo w'Imana ndetse ni umwanya tuba tujya gushyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana ridusaba. So ushobora kuba ati gutura se ntacyo bivuze ariko bifite ikintu kivuze kuba aya matara yaka kuba ibintu byose biri gukora hano ni uko abari abantu bashyizemo amafaranga yabo kuba abantu bakizwa bakamenya Imana kuba abantu bagera hano ubuzima bwabo bugahinduka kuba umuntu yari arwaye akagera bakamusengera agakira ni ukubera ubuntu bw'Imana ariko nano ni ukubera amafaranga. Haleluya. Kuko aha hantu turahakodesha turayishyura. So reka nsabe bashyireho code ego aba washitumye kudufasha kuramya indirimbo ntoya duhaguruke dutare abafite cash batere intambwe baze bashyiremo mu kibo abafite kuri code kuri telefone code ngiyo kuri online abantu ba online twabakiriye bashobora gukoresha MoneyGram na mobile money bakoresha code nabo bagacurira Imana. Reka mbahe karibu. Batambuka tugacurira Imana ubundi tugasenga. Niwa ushigikira
izina ryacu wasizigaga urazizika kandi ni wowe wenyine shingiro tubuzima tubuzima ni wowe ushigikira izina ryacu urazizigaga urazizika kandi ni wowe wenyine shingiro tubuzima Hallelujah. E cansare twese duhaguruke. Amen. Twese duhaguruke. Nago nzi expectation wazanye mu nzu y'Imana uyu munsi. Asaba badutunganyiriza ibyuma neza tugiye kwakira umukozi w'Imana. Ntabwo nzi expectation wazanye uyu munsi. Hallelujah. Ariko icyo nzi cyo nuko Imana igiye gukora imirimo ikomeye hano hantu. Hallelujah. Biciye mu mukozi wayo, biciye mu gusenga, biciye mu kuramya. Imana igiye gukora ibintu bikomeye hano hantu. Hallelujah. Cyane hallelujah hallelujah nago nzi expectation uko nabivuze mwazanye ako nshaka kugira ngo uzamure icyo waje witeze imbere y'Imana amen nshaka ko tujye gusenga twakira umukozi w'Imana uyu munsi ni Pentecote uno munsi udasanzwe Imana yaduhaye Imana ikomeye mu buzima bwacu numunsi Imana yatweje mwuka wera hallelujah cyane hallelujah tumaze icyumweru ama ashize ibyumweru bibiri muri afirmation maturi kwiga ku mwuka wera abantu baje ndakeka ko muri guhabwa umugisha haleluya so rero niki nago Pentecote ari umunsi uri fixed uhoraho Pentecote biri muri Greek word bivuze umunsi wa 50 bivuze ngo yari iminsi 40 abigishwa bamaranye na Kristo n'indi minsi 10 bamaze bonyine bategereje mwuka wera haleluya Mwuka Imana Yesu yarababwiye ngo nimuzamuke mu cyumba cy'ejuru ngo munegereze aba papa aba mama bazamuka batazigiye bazavirayo haleluya aba mama aravuga ngo nago tuzibintu haleluya aba mama ba haleluya cyane haleluya bumvira Imana basiga imiryango yabo abari bafite abana batoya barabatwara haleluya muri kunyumva neza bazamuka batazi imana kuko imana ya Yesu yarababwiye ngo nimuzamuke mutegereze mu cyumba cyo hejuru nzaboherereza umufasha nago bamubaje se azaza nyuma y'iminsi ibiri nago bamubaje ngo azaza nyuma y'isaha imwe barazamutse barumviye haleluya nawe uyu munsi waje nago nzi ikintu cyakuzanye Ako cyane nakubwiye cyo naguri usubire uko waje. Hallelujah. Kubera ko ngo barazamutse, ngo umunsi wa mbere urashira harimo abagabo n'abagore, umunsi wa kabiri abagabo n'abagore baretse imirimo yabo barategereza, umunsi wa gatatu barategereza, umunsi wa kane barategereza, umunsi wa gatanu barategereza, umunsi wa gatandatu barategereza ngo bahuze umutima. Hallelujah. Ngo nuwaje ibitekerezo biri mu rugo bivayo. Hallelujah. Ngo nuwaje atekereza ngo abana bange barabaho gute arifaza. Hallelujah. Nuwaje arwara vanga ibyo ngibyo nabyibaje ngo bahuze umutima. Hallelujah. Ngo ku munsi wa karindwi barategereza. Ku munsi wa gatatu barategereza. Ku munsi wa munani barategereza. Ku munsi wa cyenda barategereza. Hallelujah. Ku munsi wa cumi umwuka barabamanika. Bamanika nk'umuriri. Barabatungura. Hallelujah. Hallelujah. Ku buzima bwabo burahinduka. Petero wihakanye Yesu agaruka babwira ngo rege uwo mwishye. Ngo ngo mwihakanye. Ngo nguwo mwabanze. Ngo ni wowe wanyishije. Hallelujah. Yes. Yari umunsi wa Pentecote ntabwo ari umunsi usanzwe ni umunsi Imana yaduhaye Imana y'umwuka wera umwuka wera uza guhindura ubuzima bwacu uzasanga ahantu hari uburwayi bukavamo uzasanga ahantu hari depression zikavamo uzasanga ari ahantu abantu badafite icyerekezo akaduha icyerekezo haleluya haleluya cyane haleluya niba ndashaka gutabuza uyu mwuka wera uyu munsi haleluya nshaka kubamurega njye naramwuzuye
Gregani vuga mu ndimi. Hallelujah. Ariko mwuka warashaka kuba mushya muri twebwe. Hallelujah. Yero ni umunsi wa Pentecote. Imana duhaye imana y'utuzindi. Ayo mwuka wera ngatuyobore, ngatuhindure, adushoboze. Hallelujah. Cyane hallelujah. Yero nago zi expectation wazanye iki cyumweru. Ako mwuka wera ari hano. Amen. Gari muri twebwe yiteguye gukora ku buzima bwawe yiteguye gukora kuri bya bintu utagisenya uva ko Imana itashobora ibyo nibyo ashaka guheraho haleluya cyane haleluya bya bintu uva utagisengera uva ngo Imana warumvishe ibyo nibyo mwuka wera yaje gukora uyu munsi nago zi Pentecote zose witabiriye ariko Pentecote uyu munsi iratandukanye Hallelujah. Reka tuzamura amajwi yacu dusenga. Reka kuba ngo dushaka kudukoraho. Dushaka kuduhindura. Dushaka ko mwuka weruza. Mwuka wera kwino. Mwuka wera kwino. Reka seteria mandara baseteria basaya. Reka seteria mandara baba basha. Mwuka wera kwino. Mwuka wera mandara. Turakwiteguye. Tafunguye imitima yacu. Turabizi kuri hagati muri twe
turabizi kuri muri twembe twakwakiriye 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 kora kuri buri muntu kora kuri buri muntu ni wowe mana ni wowe ushora guhindura no twishusa imbaraga no twishusa imbaraga no duhindura no twifuza guhinduka mana imbaraga z'imana zihindura imbaraga z'imana zishoboye no waduhindura no watwususa mana utwususa imbaraga zawe utwususa icyubahiro cyawe mana urakoze Yesu turagushima touch everyone precious Holy Spirit we welcome you Marebo sataya mandara basataya Oreke seteria mandara baseteya Ora masataya mandara basheke teria manda Orebo sotoria mandara basataya Kwa kwa siye papa Trite lode de kwa Presence ya ouye Kwa vuse go karimu Inu kore wewe ni Mungu wa uwezo. Wewe ni Mungu wa kuabudu. Tangira ukore. Tangira ukore. Uri imbaraga zacu. Jina lako litukuzwe. Ukawe. Ukawe. Hallelujah. Shaka vangure gonje nduva bitaraza neza. Hallelujah. Saba duhaguruke dufatane ibiganza. Ngo bari mu cyumba cyo hejuru. Yes. Ngo bahuje umutima ngo mwuriri umwukura batsungura haleluya reka mbasabe muhaguruke mufatane ibiganza tugiye kubwira imana ngo natwe twakoze cya kimenyetso ushaka guhuza umutima ubundi nawe utumanuke udukoreho haleluya haleluya cyane haleluya na muntu uri wenyine haleluya Haleluya. Tugiye gufata nibiganza. Yesu. Tubwira Imana ngo nabatari bumva byaza. Reka bize. Reka ukore kuri buri muntu wese. Reka iki cyumweru gitandukanye n'ibindi byumweru. Reka buri muntu wese winjiyemo hano hantu naba reka subirayo. Haleluya. Ibyo nibibe siroga ahubwo bibere mu buzima bwacu. Haleluya. Haleluya. Bibe bibe mu buzima bwacu imana tuyibone haleluya imana tuyumve cyane haleluya cyane haleluya amugore y'umukozi w'imana ngo cyane twakatinkumana ngo babaga bari kuramya ngo namuntu bakozejeje ikiganza umwuka we ragatangira gakora ku bantu indwara zigatangira zikavamo ngo bakakira ngo ibimuga bikagenda ngaba ngabatavuga bakavuga ngimumye zikabona na muntu numwe bakozeho kandi ntagari Catherine Kumani niwe Benhin ni nkaho ariwe mubyewe mu mwuka haleluya dushaka kubwira imana ngo mana natwe dushaka ko iki giye cyacu cyonya kikagera twarambiwe kumva experience z'abandi dushaka kukubona dushaka kukumva dushaka kudukoraho dushaka ko abantu baramya indwara zikava mu bantu dushaka ko abantu baramya abadayimoni bagahunga dushaka ko ijambo ry'Imana rize rikomora imitima y'abantu kubona muvu yawe haleluya abantu b'Imana bahamaze igihe bahanura ati ubyutse buraje kuri Pentecote tugiye guhamagara revival tujya kubwira Imana ngo dushaka revival kuko mwuka wera manukana n'ububyutse ububyutse budutera gusenga ububyutse buduhuza ibyaha ububyutse buduzana imbere y'Imana tujya guhamagara mwuka wera tujya kumubwira ngo mwuka wera we need revival we need revival nawe turambiye kumva igihe cy'aba Kenya Target turambiye kumva igihe cy'aba Pawulo turambiye kumva igihe cy'aba Petero dushaka kumva natwe data tubibamo tubibona tubyumva haleluya cyane haleluya cyane haleluya maraba sataya mandaraba se muri tayari murumva bishaka ko tubisengera turambiye uko ibintu bitubaho bidutunguye turi abantu bo muzu y'Imana ntabwo ari ibya pasiteri kubona gusa Haleluya nawe wahanura bikemera uko ni Imana ngo mwuka wera yatanze kubizera bose Haleluya apana kubahanuzi gusa apana kunumwa gusa apana kubigisha gusa kubizera bose iyo ni umugabane wacu
Mwuka wera n'umugabane yaduhaye wo kurambika ibiganza ku barwayi bagakira. Uwo ni umugabane wawe, wowe wicaye aho ngaho. Haleluya. Cyane haleluya. N'umugabane wawe kubaho ibintu bitagutungura. Uko mwuka wera kubwira buri bintu byose. Haleluya. Nije kigeze ko umubisha atakora ibintu bikagutungura ku buzima bwawe. Nije kigeze ko imuryango wawe ibintu bibaho bitabatungura. Aho Imana iba yabibabwiye. Imana iba yabibamenyesheje kugira ngo mudatungurwa. Haleluya. Mwese n'umugabane wanyu. Uyu ni umugabane wanyu. Tujya kubwira mwuka wera ati dushaka revival. Haleluya. Revival. Haleluya. Hahandi utajya gusenga mu kigare, hahandi utajya utakora ibintu kuko bigezweho bitrendinga muri icyo gihe. Haleluya. Ahubwo ubikora kuko mwuka wera kuyoboye. Hahandi ujya gukora ahantu mwuka wera gushaka, hahandi umuryango wawe muba ahantu mwuka wera bashaka. Haleluya. Cyane haleluya. Haleluya. Shafa ngo sinange byambaho. Uyu ni umugabane w'abizera bose. Niyo wizera Imana n'umugabane wawe. Haleluya. Haleluya. Ya kubwira Imana ngo kuri uyu munsi wa Pentecote. Reka umanure revival mu gihugu cyacu. Reka umanure revival mu miryango yacu. Reka umanure revival mu butegetsi bwacu. Tukubone udukore uhindure ubuzima bwacu. Haleluya. Cyane haleluya. Je kubwira Imana ngo turagushaka. Twarumvisha ibyo wakoresheje abandi, twaratangaye. Ariko dushaka kubona tubibamo. Dushaka kubona tubibamo, tubigenderamo. Haleluya. Dushaka kubona ushitimo baramya abantu bakabohoka. Haleluya. Apana gusa ko bazi indirimbo nuko bafite amajwi meza. Oya, dushaka kubona ubuzima bw'abantu bihinduka. Mukagera hanze ku marketplaces yanyu ubuzima bugahinduka. Mugahindura n'abantu bose muhuye nabo. Mureka dushaka kubona abantu baba Kristo baba umugisha muri societe. Haleluya. Cyane haleluya. Cyane haleluya. Dushaka kubona ababyeyi abana bacu bagira ubwenge mu mashuri. Dushaka kubona abana bacu bagira impact nziza muri societe. Bakavanga aba bana baratandukanye. Ese aba bana babikura he? Baba ngo ni abana babatambyi, ni abana b'abantu basenga. Niyo mpamvu bafite indangagaciro zitandukanye n'ab'iki gihe. Haleluya. Haleluya. Birashoboka yuko abajene bakizwa mu gihe cya social media. Haleluya. Cyane haleluya. Birashoboka ko muri izi trend zose zihari kuri iyi si wakizwa bikemera. Haleluya. Birashoboka ko wakomeza inzira y'agakiza uyu munsi utaguye ngo aje usubire inyuma, wongere aje ugaruka ubigema, aje wongere ubivemo. Haleluya. Kuko ibintu by'Imana biraryoshye. Haleluya. Ese niki gikomeza relationship z'abantu bose, muwo muvukana, muwo umugore n'umugabo? Relationship yose ikomezwa n'iki? N'ubusabane bwabo na memories bakomeza gucreatinga. Ndashaka bari igihe cyacu cyo gucreatinga memories n'Imana, ku buryo n'ahandi turi hasi Imana wibuka memories zawe n'Imana, ukaba ngo ya Mana yanyijije, ya Mana yanabaye, ya Mana yanyweye igisuzuguriro, niracyari ya Mana yanjye. Haleluya. Cyane haleluya. Kandi haleluya. Se murumva mushaka revival. Uko revival iyo yahageze ntabwo bisaba umuntu gusa, mwuka wera aramanuka agakora. Haleluya. Cyane haleluya. Ntabwo bisaba ko abantu bavuga ngo reka ngenda kijijwe. Senya muri spirit revival temple. Hoya. Revival no muri peace abantu barakizwa. Haleluya. Ben Hin yaranditse mu gitabo cye cyitwa Good Morning Holy Spirit. Aravuga ngo ntabwo yarazi mwuka wera. Ngarangije aravuga ngo mwuka wera ntabwo nkuzi, ntabwo nzi imbaraga zawe, ariko ndagusenza unkoreho. Ngo mu gitondo byose aravuga ngo Good Morning Holy Spirit. Haleluya. Ngo ubuzima bwe kuva uwo munsi burahinduka. Ngo yajya muri peace arimo abameze irimo bakatangira kuvuga indimi atababwirije, atabakozeho, kubera imbaraga za mwuka wera. Haleluya. Ibyo nibyo bihe dushaka. Ibihe tutavuga gusa abantu bagahinduka, babona uburyo duteye ubuzima bwabo bugahinduka. Aho abantu muhura barakomeretse mwahura, ubuzima bwabo bugahinduka. Haleluya. Biragize ko abakristo tuba isoko y'umumaro ndetse y'umugisha ku buzima bwa sosiyete turimo. Haleluya. Uwo ni umumaro wa mwuka wera.
Mwuka wera ni chakora. Azamuri twebwe akadushoboza ibyo tutagashoboye. Akaduhereza imbaraga. Akaduhereza gukunda abo tutagakunze. Hallelujah. Akaduhereza imbaraga zo gusengera. Abandi bantu bataramenya Imana ngo bazi imbere y'Imana. Hallelujah. Rero kuri uyu munsi wa Pentecote ndabasaba ngo tujye gusenga. Tubwira Mwuka wera ngo Mwuka wera kora. Cyo kuvuga ngo rega Mwuka wera ndabizi. Arahari atubamo barabitwigishije akukinge namubona mu buzima bwanjye bwa buri munsi. Hallelujah. Twese mu rugo dufite television, harari television. Ako mu gitafashe remote ngo switching on your television. Nago mwuka wera zigera gukoraho. Bisaba gutera intambwe. Twebwe twe dufite remote. Ngo mundi mwuka wera warahari. Twe dufite remote yo switching on tukabwira ngo mwuka wera turiteguye turahari ongera udukoreho turabizi twarakumvishe ngo tubamo ariko ongera udushoboze udukoreho haleluya cyane haleluya mugifatanye nabicaye bahuguruke tugiye gusenga Imana tubwira ngo dushaka revival haleluya haleluya we need revival we need revival Precious Holy Spirit, come touch our lives, change our lives, manifest in our lives. Mareko sata ya mandara basaya. Reko ta ya mandara basata. Muzamura majguyani. Nyosha ni wofuzi experience chene ni imana. Ubwira imana ngo mana ngo mwuka wera nkoraho. Itorero turasaba revival. Itorero turasaba kudukoraho. Turasaba guhindura ubuzima bwacu. Turasaba kudukoraho. Winukore winukore. Utuzuze imbaraga nyinshi. Ego waradukoresheje mu myaka yatambutse. Ariko ongera tugira encounter cyacu nawe. Ituzibagirwa igihe cyose mana twakwakira. Kongye tugire encounter shasha nawe mwuka wera. Umunsi watwibutse Yesu we. Mwuka wera ngwinukore ku bwoko bwawe. Maramasata ya mandara baseketeri. Ngo twahindutse abana b'Imana. Marebo sotori ya baba masata ya. Ubwoko bw'Imana kugira ngo tubeze. Turafatanye nk'ikimenyetso cy'ubumwe. Ngwinukore kuri buri muntu wese. Mwuka wera ngwinukore. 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 Winukore, winukore, marabasata ya mandara basete. Nitorero ry'u Rwanda turasaba revival. Nitorero ry'u Rwanda turasaba revival. Mareko ya mandara baba basata. Reko seteri ya mandara baba baba basata. Reko sandara baba baba seteri ya mandara. Ukawera manuka. Ini teritori yawe. Winukore, this is your territory. Winukore, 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 winukore. Maraba sata ya mandara basekezeri ya basaya. Mukawara winukore, mumiryango yacu, mu gihugu cyacu. Mubuyobozi bwacu muri businesi zacu mu mirimo dukora mu mashuri yacu mwuka wera turagushaka manuka revival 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 dushaka ubyutse bwawe mana dushaka ubyutse bwawe mana binukore ku bwoko bwawe revival revival Thank you, Holy Spirit. We worship you. We glorify you. You are holy. You are holy. Come and manifest in our lives. Come and touch our lives. Change our mindset. Give us a purpose. Mara masata yamanda. Eko seteri yamanda.
sume inga ni ni reko sataya u jibe u dibe hallelujah mani baho mugisha mu gihagaze tujye kwakira umuntu w'Imana n'umukozi w'Imana hallelujah kadukomera amashimwuka wera hallelujah hallelujah mwuka wera nagagituye mwijuru ngari muri twebwe hallelujah bararebye abone ubuturo bwiza bumubere no kuba mu muntu hallelujah rero ari muri twebwe ama cyituri gukoma cyose nayo kumure connaissance kwango turabizi kuri muri twebwe karibu kora ganza ini territoire yawe ganza hallelujah tujihagaze twese tujye kwakira umushumba ngiye nko nababwiye ari umurezi wanjye imyaka ine yose yitwa pasteur Nizigiye Augustin ariko rero babinangaje kuko ngiye menye kumwita tonto amen ni tonto abantu benshi yari omonye wanjye imyaka ine yose rero n'umuntu w'Imana nabonye Imana ikoresha ubuzima bwacu bugahinduka abaje batazi Imana dukataha iwacu twaramenye Imana n'umuntu ukomeye cyane hallelujah kasabire buri muntu wese wicaye twabashya amavuta y'umukozi w'Imana pasteur Augustin tumukomera amashyi amashyi menshi tumwakira ujimbere meri gani ngira Yesu mwami we Yesu meri gani ngira ujimbere meri gani ngira Yesu mwami we Yesu meri gani ngira dushimira washipitse imana ibaho umugisha gukomera kw'Imana kubabeho nimwicare mukubaho kw'Imana Imana ibaho umugisha abafite bibiliya tujye mu ijambo ry'Imana ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere murongo wa 7 n'uwa 8 turongera dusome ibyakozwe n'intumwa igice cya kabiri murongo wa mbere agira ngo tuze kwitonda tuze kumva aya magambo y'Imana ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere murongo wa 7 ni kuri page 119 mu isezerano rishya bibiliya iravuze ngo ati arabasubiza ati si byanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagenye ni ubutware bwe wenyine icakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samaria no kugeza ku mpera y'isi amen twongere duje mu gice cya kabiri kibyakozwe n'intumwa reka dusome murongo wa mbere umunsi wa Pentecoste usohoye bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo amen ntabwo ndibuze gutinda arakozwe madamu umushumba nitwa Pasteur Augustin Nizigiye ndumo pastor ndivuga hano kandi ariho turi sinzi ko tuza kubyumvikana najye segera muri ritorero muri bo ndumo pastor hano mu badezami ku itariki 19 z'ukwezi kwa gatandatu zagira anniversaire y'umwaka ndumo pastor amashumba Jackson yabubonye nyuma yange ho gatoya n'abantu twakuranye mu ijambo ry'Imana madamu yigaga hano ku badezami uri asibari protocole ndagira ngo kimwe muri byo yari protocole mu banyeshuri yavuze umushumba we Patrick iyo ngeze hano ndishima kubona abantu mwarabanye barakomeye mu byagakiza
abandi babivuyemo kera ariko ndashima bagikomeje uyu murongo ndubatse madamu twari kuzana ari umukristo wacu ufite urugendo ugiye kwimukira muri Amerika byabaye ngombwa ko bajya kumusezeraho ngo ndavuga ati kuko abapastori muzajya mwihangana ngenda ajya mu byigishumba nawe ujye mu bya famiye nubundi iyo badusengera badufashe ku rutugu ntakundi genda byose ko turakorera Imana dufite abana batatu b'abakobwa turangiye ufite imyaka 7 dutuye hano mu Gatenga ndi umukozi nkora muri kino kigo abandi umupastori hano kandi ndashima Imana rero kubwa Pastor Jackson tugira icyizere akaduha invitation yo kuba hano nubwo adahari ariko twabivuganyeho igihe kirekire Imana ishimwe kubwe kandi ahari Imana imukoreshe nitwongera gora tuzongera dushima Imana bambwiye ngo mbwirize hejuru y'uyu munsi wa Pentecoste ngira ikibazo rero sinjya ntinda mukubwiriza nico kibazo gira ubu ngiye kurangiza sinzi ukuntu mbaho mbwiriza iminota mike kandi mizima ubu nuza kunyumva ngo uraza kunyumva mu gihe urasanga nicaye sinzi ntabwo ndandikirwa agapapuro kambwira ko natinze bigeze kubwira abapastori bajya mutinda imbere mukuriye agapapuro bango watindiye abandi bantu baririmbe kubera ngiye rero ibyo bintu simbije ubu ngiye kurangiza mu nkurikire tujyane tuvuge ngo amen icyakabiri nkundi gisirimba igisirimba cyanyishuri ishuri igisirimba cyampaye umugore igisirimba cyampaye ubupastori igisirimba cyampinduriye ubuzima pisi warabize ibaze nakajya sirimba mu banyeshuri mu bantu rera kundi gisirimba rero iyo sirimbye mbere simbasha kubwiriza nitubona umwanya ndagisirimba nyuma mbere yuko umwuka weraza nta muntu mububaho ku isi ahubwo umuntu aba mubi bitewe n'abakuvuze mbere ndabisubiramo nta muntu uba mubi ku isi umuntu aba mubi bitewe n'uwakuvuze mbere ndabaho urugero ubu mumbonye hano umuntu agatabara ati ntunora mpasara wagurije shaka ni umugome babirangiye hacho nagukoreye ari kwitukishiraho ariko ana yatamba uriya mbapa ni mwiza shaka ni mwiza babirangiye umve rero Yesu ageze kuzimu ku munsi yapfiriyeho mu nkurikire bafata abasirikare b'i Roma bazi kurinda special force barazibwira ngo mujye kumva ya Yesu nazuru umutwe ashaka kuzuka mu murasi icyakabiri mu murinde abigishwe batazasa kwiba umurambo ariko cyane cyane mu murinde ku munsi wa gatatu ari Kapernaumu yarababwiye ngo nzapfa ariko ku munsi wa gatatu nzazuka mwebwe rero muri umunsi wa kangahe wa gatatu umunsi wa mbere mushobora gusinzira ntabwo yazuka umunsi wa kabiri ashobora kutazuka ariko ku munsi wa kangahe wa gatatu mube maso bibiri navuga ngo barinda imva ya Yesu kurenza ikindi kintu cyose abasirikare bahagarara ku mpande zose batuza imbunda zabo aho Yesu aryamye Petero n'izindi ntumwa zikomeza gusenga mu kababaro harimo abagore babiri harimo Maria na Maria Magdalena bakundaga Yesu n'umutima wabo bose imitima yabo irababwira ngo ku munsi wa gatatu tuzitembeze tuje kureba imva ya Yesu ariko condition tuzajyana ibihumuye neza nkunda abadamu bakunda itorero ndabisubiramo aba mama bagukunze nta muntu wakwanga no muri kino gihugu no hanze ya kino gihugu abagore bagukunze harimo abakobwa n'abagore bakagukunda nde wakwanga abagabo baraza bagasubirayo ubu ufite abantu abagore abagore batunye umwambagira ikibazo wa Isiraheli Dawudi yatsinze Goliyati abagore basohora indirimbo batarepese kandi abagore bose bayiririmba umwe avuye mu gikoni undi avuye mu murima undi avuye gutoragura undi avuye kuvoma umwe kurabamanukira baririmba indirimbo batahuje baravuga ngo haleluya Baravuga ngo Dawudi yishizo ariko Sauli yishi ibihumbi umwami ararakara abagore baranyanze gize ikibazo mu gihugu aba mama bagushigikiye aba mama bakundaga Yesu baravuga ngo reka tujyane ibihumura neza ku munsi wa gatatu Yesu ngo aje kuzuka ndashaka kugera kuri uyu munsi wa Pentecoste ngo abasirikare bahagarara kuri yamva barinze Yesu umwe ahagarara hano ndahagarara hano
bareba kwisara bavuga ati numunsi wa gatatu batubwiye iri jambo yarivugiye ahantu henshi yavugiye iwabo avuka i Betlehem arivugira i Kapernaum ayivugira i Yerusalem ayivugira ahantu henshi atandukanye none ku munsi wa gatatu mube maso abasirikare ndabakunda abasoda n'abana beza bari bikokinze bategereje ko azuka bafata imbundi irasa kure n'irasa hafi apime gusa azuke batamupiga risasu pima utoke tu bamuhagarara hejuru umwana w'Imana muzasome bibiliya neza ngo nuko haba umushitsi ku munsi wa gatatu ubutaka buranyeganyega niyo mpamvu bibiliya zivuga neza poroje kwandikira abatesalonike arabava ngo mureka mbabwize ukuri ubu butaka buzarekura abera bose ubu butaka Imana nitegeka Imana igategeka abera b'Imana baryamye hano abera b'Imana baryamye hano Imana igategeka bibiliya zivuga ngo nuko bapfuye ngo nibo bazabanza kuzuka ngo natwe turiho duhindurwe tuzajya muri lift y'umunyenga y'umuka wera aha ngaha nta pardo ntibireba ngo twaye imodoka ufite fuso ifite imicanga ngo iracika Filipo romoke n'ugenda ibyo ntibireba gusa nivuga ngo muzamuke hati tuvuge ngo amen bibireba ngo nuko bahagaze kuri iyo mva ya Yesu ngo haba umushitsi mwinshi cyane ngo Christopher Moses ave kuzimu ngo azamuke igitara cyari kimureho kikubita hasi kiragenda ngo Yesu arazamuka abasirikare barabazanya anyuze undi ati kurambaza ntiwaruhagaze hano we wanyuze ikibazo kiba mu basirikare baravuga ngo afande natubaza ko yazutse tuvuge gute barababwira ati umwe arababwira ati muzasomera uko igice cya 24 ndahakunda cyane bibiliya ivuga ngo ico kinyoma kugeza uyu munsi kiracahara bavuga ko Yesu atazutse reka mbabwire ukuntu byagenze abasirikare ngo bamare kurinda afande mukuru w'urinza ku gace yazukiyemo arabahamagara yazutse yaciyeho mwabibonye oya haje gusa umuyaga n'umushitsi ukuraho umugabo arizamukira mwamurebesheje amaso hari uri kumubona se hari uje ubona umuyaga yaciyeho gusa umve rero tujye kwita abafande mukuru nitugeraho akababaza ngo se yazutse ikinyoma baheza cyose mucemere baragenda bahageze barababwira ati muzavuga ko atazutse ngo ahubwo abigishwa be bamwibye rukaje kwandika ngo ico kinyoma gikwira isi yose ko Yesu atazutse abasirikare bahagere barababesha barabwira ati ntimukavuge ko yazutse nuko ngo abagore abagabo babaha amafaranga ya babasirikare bose barayirona babaha amafaranga yo kuzabesha ko atazutse ngo bagere mu rugo basanga abagore babo muvuye ku ironda ati tuvuye ku ironda Yesu se yabacuyeho ati ntubivuge baduhaye amafaranga ugende ugura inyama wambare ibitenge uberwe yazutse ntukabivuge abagore bose baricara abagore b'abasirikare baje guhaha inyama bose ku isoko icarimwe abarayizamu bose bajya guhaha none ngo bagere mu isoko ngo abagore batangire guhaha abacuruza inyama se abagore b'abasirikare niki cyabaye iwanyu ntukabivu Yesu yazutse abagore batahana inyama ngo barakaranga abagore baje kugura waxi baza kugura amaholande baje kugura amabaze bamanuka mu isoko bagiye guhaha babagore bamanuke bagere mu isoko ngo bagure imyenda nayi nipatiye nayi esa hosi nayi baramanura imyenda ngo bamare kwimanura ngo bacuruze imyenda barabagira ngo se habaye iki mu gisirikare abasirikare ati ntukabivuge Yesu amefufuka yazutse haleluya tuvuge ngo amen kongera kandi amen twimane cyubaro yazutse abagore babaye abamisiyoneri ba Yesu bavuze kuzuka kwa Yesu atabaye imizindi imbaraga none ngo abagore ngo bamare kugura imyenda abagore bacuruza amakara barabaza amakuru kumwe babagure kare mu gataha niki cyabaye ntimukabivuge yazutse ko Yesu izuka rya Yesu ryagaburiye abana b'impfubyi izuka rya Yesu ryaga umusirikare utararaye irondo yarababaye yavuze misiyo muzasomereza ngo nuko babaha amafaranga kugira ngo basavuge ikinyoma y'uko Yesu atazutse ngo ariko ngo amafaranga bagere ku mufuka bagera mu isoko bahindura ijambo akaba abagore basirikare Imana izabareke muje mu ijoro mwara ivuga butumwe mwara ritatse nuko ngo bagere ku bandi bagore baravuga ngo Yesu yazutse ngo bazana utumodokari batangira gutwara imodokari wese ko mwaguze imodoka si byo kuvuga birakomeye cyane ntukabivuge hano hanze Yesu yazutse Yesu amaze kuzuka atangira kwiyereka abigishwa mu bice
umunsi wa mbere abiyereka Toma dahari. Manake Kiswahili nasema vizuri sana kusadiki kwa Toma ni kujionea kwa macho yake. Yesu amaze kuzuka Toma kukuwa pale. Toma nti yarahari. Umunsi yabiyeretse bwa mbere ngo abiyereke ngo baramureba ngo suri Kristo. Arabwira ngo kurya nababwiye nazutse. Ariko nimukwiriye kunkoraho tarabonana na data. Asubirayo. None asubira kuri babagore batatu ngo bagere kumva ya Yesu basanga Yesu atarimo. Ngo barunguruke baramubura ngo bakuraho urutare ngo bakuraho imyenda bari baramwambitse bajya kumushingura basanga atarimo ngo umugore ariruka nka witwa Maria ngo basanga kunzu yo hejuru bayo basenga baramubwira ngo se na mahoro arababwira ngo Yesu ntakiri mumva ahubwo yazutse barabwira ngo yazutse ati Petra te aya na makuru y'abagore urishinga makuru y'abagore urasigara hano reka nigendereje kureba ko ari ukuri Petra aramanuka siga intumwa 12 ngo ahagere ngo arunguruke mumva ngo asanga Yesu atarimo ngo afata ku myenda ngo ati ibi sinajya kuvuga inkuru y'abagabo ntayihagazeho reka nike hasi aho bamushize mu rutare ibukuntu bashinguraga bitandukanye natwe baragufata bakakuzinga imyenda y'urutare uhereye hano niko bashinguraga abayuda none ngo bamari bashiraho ya myenda barazirika barafunga muzuri sana bashira mumva hasi ngo bagezemo ngo Petra gere mararunguruka cyane asanga Yesu hayupo tena asanga Yesu atakirimo ahubwo yazutse ngo yibuka rya jambo yababwiye arababwira ngo ku munsi wa gatatu nzazuka kongere kandi amen nuko ngo bamaze kumenya ayo makuru ko atakiri mumva Yesu aravuga ngo bano bagabo kwizera ko abo gushobora kuzadohoka aribyo madamu pasore yavuze aravuga ngo ati kwizera ko nyo gushobora kudohoka nintaja kubiyereka ko ndi muzima buri imana itatwereza umwuka wera bamwe barasubiye mu nzoka kuko twabonye umwuka wera twarahagaze tuba bagabo bo kubihamya munyikirize cyane amen twabaye abagabo bo kubihamya kubera imbaraga z'umwuka wera ngo amare kubiyereka ubwa kabiri ngo yongere abiyereke ngo Petro yari ahari Petro agabarusha amagambo aturi Yesu ati ndiwe we wapfuye bagukubise hariya ndee bigorigota wazutse gute ati ndi Yesu nyereka intoki zawe ya misumari niho mbasha kwemera ngo arambura ikiganza ngo murebe wasanga ariwe koko ngo arebe amaguru wasanga aho bayakubise ni arava ngo naje ndemeye Yesu yazutse ariko muri uko kuzuka kose arimo abonana nabo yaratarabaha umufasha yaratarabaha imbaraga zo kugumana nabo itorero ntishobora gukomera mudafukamye ngo muhabwe imbaraga z'umwuka wera niba bashuka muzajya gucuruza ubunyobwa bizacamo muzajya gucuruza ibirayi mujye Dubai bizacamo ariko itorero ry'umwuka muzabona kuri yise ni iyi ministeri nimba uri umukristo muri iri torero ukabunanirwa kuryama ngo usenge iri torero mon frère ugasinzira bagera ku gitanda gusuka ryama unaramuka asubuye ngo tuko na service to ukaza ugasenga udafukamye dore hano mfukamye kuburiri bwawe ni humuka werari hano mu muhana ni humuka aho muzahagarara hose hari humuka wera ili sifu gusa kuzajya ufuka mu gasengera itore ministeri kome yagoya abantu ni ministeri igira abakozi bake ni ministeri yo gusenga izindi ministeri zigira abantu b'Imana ministeri zo gushima baba ubundi yabaye ibyumba bitatu byo gushima mbere ko ngera kwijambo nshaka gusohorezaho icyumba cya mbere ni icyumba cyo gusaba kibamo abamarayika batajya baruhuka bibiliya ivuga ngo baza basimburanwa amanywa n'ijoro ntibajya baruhuka ndashaka akazi ndashaka umufiance ndashaka umudiaspora ndashaka umuhungu ufite meze gutya metere ebyiri ufite amaboko abahungu natwe twaje gusaba umukobwa uzi guseka neza ufite amaso ateye baragowe mu ijuru kwakira ibyo bibazo by'amaso n'amatwi n'uburebure n'ubugufi umeze gutya umukobwa ufite diplome umukobwa arangirije hano ariko abamarayika barago wareba urimo saba nawe yize ariko ngo ashaka uwize abamareka ibi bintu turabihuza urimo saba muremure iwe si muremure urimo saba mugufi nawe abamareka bibiri zivuga ngo baza basimburana ngo amanywa n'ijoro bakira ibyifuzo by'abantu basenga amanywa n'ijoro icyumba cya kabiri nicyo gusubirizwamo ngo abamareka batanga envelope z'abantu hari umugabo nashaka kuvuga mu rusengero ngo asa nk'utinya witwa Yefta Yefta yabyawe mu buryo munyumve ntagironza gukomeretsa yabyawe mu buryo butemewe n'amategeko ya Israheli ise yarakubaganye hanze byarakana kagahungu ngo akazane mu rugo ngo asanga itegeko rya Israheli ritemerera gutunga umwana wavutse mu rundi rugo bafata wa mwana baramujugunye ngo ariko bamujugunye ngo Imana imuhe impano yo kurwana none ngo asoke mu gihugu ngo abamuni batera Israheli ngo bagahora banesha Israheli nuko ngo igihugu kiritse ko dufite umwana uzi intambara witwa Yefta
kwa muhamagara kaza akadutabara ngo bamwoherereza urwandiko urwandiko rugere kwa Efta Efta ararusoma na ariko na warabatega arababwira ngo icambere nimba mushaka ko nza kurwanira igihugu munyemerere nanje ngira uburenganzira kwa data Yesu wakuyeho bino bintu nashimwe Yesu wakuyeho ibi bintu byasagara zagara nashimwe nuko ngiye kwivanga ariko reka mbaha kandi kantu gatoya mujye musoma bibilia bibilia hari zivuga ngo bamarita binginga Yesu kuza kuzura Lazaro mujye musoma ayo makuru muri Yohana igice cya 11 muzi impamvu bamwingingaga Israel tavukaga uri umuhungu mu rugo tagaciro rwo gwaso gwagiraga iyo mwavyaraga abakobwa gusa batagira umuhungu yabaga ari family uze mu murongo donc nize none kuko barafite agahungu kamwe kakarwara kandi bakabazi ko Yesu ari umushuti wabo na Lazaro urwo gwaciro zatagaciro Yesu ngo hagira ava ngo nibisibyo nibive urugo rufite abakobwa rugira gaciro Yefuta ngo agere ku rugamba nari kubatera komantera kureka mbasimbuka ngo agaruke bagaze mu nzira ngo yari arashatse umugore umwe ngo bavyara kana kamwe gusa kagakobwa tiyagiraga umuhungu tiyagiraga undi mukobwa yari yaravyaye umwana umwe gusa none ngo agere ku rugamba ngo abone urugamba atabasha kuruneje rw'abamoni ngo umutima uramubwira ngo reka sezerane n'Imana icyo azaha Imana arava ngo mana numfasha nkandesha abamoni ikizasohoka mu rugo rwanje bwa mbere kigasohoka kije kunsanganira nzagifata nkiguturire kibituro ryawe Imana nayo isanga kaka nakicaye mu rugo Imana ikakubwira iso naza usohoke yafata nawe muziro mu izina rya Yesu hasoke ihene inka intama hasoke donc umuka uratandukana n'amare kutsinda abamoni ngo azamuri inkota y'ukunesha ngo arataha wigare muzira ngo arimo yerekeza mu rugo atahi wiwe ha mutima ukamubwira ngo yo nibura nyina soke basi warashaje afe kugenda hasoke irindi tungo ngo bibiri zivuga neza muzasoma igitabo cy'abacamanza ngo umwana arimo akintu dushako muri saro ngo arimo atera utuntu ngo yumva ngo imirindi y'abatsinze ngo iratashe ngo afate ibyo yari afite mu kuboko abikubita hasi ngo asoka yiruka ngo agere mwire ngo abona isazamuye inkota yo kunesha ukamwe kagenda gikoni iwe nta makuru gafite gasoka n'ibyishimo wapi dadi ageze kuri sengwa mugwaho ngo isengwa marira ratakara aramubwira ngo mwana wanje we usohotse gute aramubwira ngo data we imana igukuye ku rugamba nika kuza kwishimana nawe aramubwira ngo mwana we nta makuru ufite nabwiye imana ngo igisohoka bwa mbere nico ndi butangira imana mwana w'umukobwa arantungura kugeza abakobwa bacu banubona hano ubabwiye ngo bataze mu rusengero gukoropa yata kureba papa ibyo nibya umwuka nuwawe kugiti cyawe nimba byakunaniye gukoropa abakobwa bacu bakwereka ko ari abanyamuke koropa dadi wishireho ayo magara naya iwacu murenge umugabo umwe ngo yarasirimba ngo yuzure umwuka arava ngo umwana waje azamutanga hano kera gitoro cyacu cyakera ntiyagiraga makaroni sima habagaho gusake burongo itaka abantu bakaziruka bamena amazi kugira ngo abantu nibasirimbe hatabivumbi arava ngo umwana wazajya amena amazi aho ngaho ngo asirimbe mu gitondo ngo agere mu rugo abwira umwana we ngo umwana waje nagutanze wantanze ati hey ati mu rusenge papa nzakora iki ati uzajya umena gusa amazi abantu bagiye mu gitaramo n'abantu ntibaje gusenga mu gitondo ujye umena mutuza abantu basirimbe ivumbe ntirizamuke ngo abikora ubwa mbere ubwa kabiri n'ubundi sinjye wabitanze sinjye witanze do umukobwa wa Yefuta arava ngo papa ngo nimba ariko wavuze ngo bisohore nk'uko wabivuze ngo ariko mbere yuko utanga ngo umpa amezi abiri ndaza gusobanura ya mezi abiri umpa amezi abiri ngende mu kirere ndirire ubukumi bwanjye bafata abakobwa bangana nawe ngo bajyana ku musozi hejuru ngo ararira arira ubukumi bwiwe yuko adashatse atabyaye urugo ruzimye rwase ngo ararira ngo amare kurira komantari z'abira ziravuga ngo ayo mezi abiri ngo iyo haza kuvuka umusaza cyangwa umukecuru ngo yemera gusimbura icyo gitambo cya Yefuta bakamuhinduranya ngo byari gukunda abakecuru bose badafite amenyo badaruka no kurya inyama kubera ikibazo cyo kutagira amenyo barifata abasaza batazi no kugenda ngo banabwirize bose barifata igihugu cyose kirifata wameza abiri ngo ashike muzasoma biriya neza ngo nuko asezera ubukumi bwiwe ngo asezera n'urungano rwe rwose akaza Sheribayi papa yarantanze ejo nzagenda yagera akunda aba bakobwa twobakura he aba bahungu twabakura he abantu umuntu usigaye ugera mu rusengero agashima Imana ibyo yakoze yamara akava ngo ndatanga ngo 10,000 by'amakaro yagera hano hanze 10 nakawunga yaraheze mbabarira
agahita senya bya bindi yaturiye kuri ya rutari ubu haje n'undi mwuka wanyobe nayo baho wavuye nkonte mugishima ngo batazabaroga ariko none se kutavuga kwawe niko kurindwa kwawe eh kuregera ngo ibyo wacecekanye mu mutima wawe ngo nibwo burinzi bwawe ahubwo gushima kwacu biza bituma satana abakure yacu ariko none haje umutima w'ubwoba ngo kutavuga imbaraga z'Imana turazigumana turazihisha umugabo akubakiza muri kigaratagira akazi agatinya kubivuga ngo ndabivuga gute uriya yubatse etage nta narimwe arashima njye wubatse akazo k'akadastre ndavuga iki baba ari biswata abana bakigutagira akazi muri Kigali bakiga secondaire bakazirangiza bakiga university ukananirwa kuza guhagarara hano uzamuri icubahiro c'Imana ya Israheli uvuge ngo hashimwe Imana yigishije abana banyu ngo gatinya ngo baraguseka uyu mwuka wateye abantu aba bantu bazabagira buno bwo gushima Imana kumirima Imana yakoze ntibafite imbaraga z'umwuka wera umuntu ufite imbaraga z'umwuka wera aza yatuzwa na kanwa kiwe gukomera ku Imana tazahisha gukomera ku Imana tazahisha imbaraga z'ima ajya avuga gukomera ku Imana akaguhagararaho nyankunda gusesa abantu nigeze kura modoka ari kera mu 2004 nari mvuye ku kibuye ngigisenye hari ari modoka ari kera mu Rwanda zitwaga Onatracom noneho nyicaramo ngiye ndazinduka kare nicara neza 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 tugeze mu nzira hagati imodoka zakaza zigenda imihanda itaraba myiza kera mu Rwanda ibiri kane noneho hijira umusaza tugeze ahantu kure aza afite imyaka 70 habura umuntu n'umwe mwimukira mu modoka noneho mubona kure ndamuhamagara je datere yarantoje kubaha Imana ndi mutoya ndamubwira ngo ino KBS zimanuka hano umwana w'umukobwa akama yicara guhera hano umugore ufite inda akama agenda ahagaze ahubwo akazareba gusa wahaguruka mwabaye gute ndahaguruka ngo mare guhaguruka nabwo ati muzeyicara hano arambwira ngo ntibibaho muri imodoka ari kwimukira undi muntu urindi unyimukira arambwira ati no icara hano mpagurutsa hicaye turagera niko twabana twagera kuri uyu muhanda w'ikaburimbo arambwira ngo kuva uyu munsi wa none ntibakongere kukwita izina ryawe okay bazanyite nde papa bazajya bakwita burura burura agenda zanjye zose ni burura ndamubwira ngo burura ni iki burura ni data wankundaga wampaga icyo ushaka cyose wahaye umutima wanjye narimaze kuvunika umugongo umpa umwanya wo kwicara usimbuye izina rya data uzagirirwa umugisha nkwise burura iyo nabuze kawunga burura tiya bugali hapa bikaba birarangiye nawe umugisha byararangiye uwo musaza ni mbarafu naho twaherukanye burora aba muri agenda zanjye zose e nitwa burora bwana e none se utabivuze nuko umuntu ajya abona umugisha iyo ufite imbaraga z'umwuka wera ura profita kwakira nuko ngo abo bigishwa babona izo mbaraga rero ngo ku munsi rero bari mu cumba izo yavuze iminsi 40 ngo ishire Yesu aguma kubiyereka gasubira yakabiyereka ku munsi wa 40 hashiraho iminsi 10 ngo igihe yazamutse ngo arababwira ngo muzaba abagabo umwuka wera n'abamanukira dore cyo umwuka wa mbere akora bwa mbere umwuka wa mbere aduhamiriza ko Kristo yazutse harimo inyigisho zirimo ziyobya abantu kutavuzuka kwa Yesu ba Kristo bene data mwakire Yesu umwami n'umukiza Yesu yarazutse ni muzima umwuka wera mugende muwamamaze mu bantu mubabwire ko Yesu yazutse ntakiri mumva yarazutse icyakabiri umwuka wera ngo atwemeza ko turi abanyabyaha nubona umuntu utatsigaye wemera ko yakoze ikosa uwo muntu uzamutinya iyo usomye igitabo urwandiko rwa mbere Yohana yanditse igice cya mbere Bibiliya iravuga ngo nimba twebwe tutavuze ko turi abanyabyaha tuba duhinduye Imana kuba umunyabyaha ntabwo turi perfect abantu ndi mu gutangaza umuntu uri mu guhagara ngo je sinjya nkora icyaha baragushutse papa turi mu isi yanduye niyo duteye intambwe harabo ducumuza ariko ndore rero cy'umwuka wera mara umwuka wera ngo twigisha ko turi abanyabyaha ngo nuko imitima yacu igahinda umushitsi imbere y'Imana ngo igatuma duturiza imbere y'Imana tukabwira ngo tubabarire nimba umwuka wera yarakuvuyemo tukimenya ko wakoze icyaha nimba ugifite umwuka wera ujye ugukosora umwuka wera urakosora umwuka wera dushira ku murongo njye nkundi igisimba cy'abantu bake iyo tujya tugira gutya amina ugasirimba gusa utuje ugasirimbira ikibazo kiri mu wawe hano gusa ugasirimba ukagenda gusa gahoro sente ni kwe igenda izunguruka utekereza ku mirimo y'Imana ujye uvuga ngo mana umbabarire munyikirize ngo amen nta kindi gikosora umuntu umwuka wera twigisha ko turi abanyabyaha umwuka wera akatwigisha ko twavuze nabi
Mwuka wera katugira ko twataye umurongo tugomba kugaruka mu murongo. Hari abantu batagishaka gukosoka. Usigiye mubwira ngo wagenze nabi akakurebera hano. Ariko buriya ntabwo bakwanze. Nuko umwuka wera akora. Twebwe abapastori icyo dushinzwe ni ugutanga ijambo ry'Imana. Igisigaye ni umwuka wera gukora ku buzima bwanyu. Icya gatatu umwuka wera akora aduha icyo twita wisdom. Wisdom ntabwo bayikura mu ishuri. Iyi wisdom yaje ku mugabo umwe gusa witwa Salomo. Abagore babiri babyariye muri maternity. Umugore umwe abyara umwana n'undi mugore abyara umwana. Uyu mugore ngo aryama nabi aryamira umwana wiwe arapfa. Amaze gupfa ngo abyuka nijoro afite wa mwana wapfuye amusimbuza umwana wa mugore muzima. Arangije afata wa mwana wapfuye mu hundi mugore. Wa mugore ngo yicure ngo arebe umwana ngo abone atari uwiwe. Arava ngo uyu mwana si uwanjye ngo arebe wa mugore abone umwana afite nawe atari uwe. Arambwira ngo mama uyu mwana ni uwanjye. Urubanza ruva mu bitaro habura umuntu uruca. Rujya mu mudugudu habura urutse ukemura ikibazo. Bajya mu kagari birazamuka bigera ku karere bijya ku mujyi wa Kigali. Birananirana bigera kuri ku mukuru w'igihugu bitwa Salomo. Salomo aravuga ngo muzane abo bagore babiri n'uwo nabo bana. Ngo bazane umwana wapfuye n'umwana muzima. Wa mugore ufite umwana wapfuye utari uwiwe n'umugore ufite umwana muzima utari uwiwe. Ngo bagere imbere y'umukozi w'Imana witwa Salomo. Arabese muzeyi uyu mwana ni wawe ati izina ry'Imana ni uwanjye. Aba bantu barahira mbere utararangiza kuvuga. Banagutanga amagambo. Wowe ufite uyu wapfuye ati rwose uyu mwana si uwanjye. Ibimenyetso bigaragaza ko umwana atari uwanjye ni ibi n'ibi n'ibi. Uyu mwana si uwanjye. Wawe ndiga wishi wiwe. Nuwawe wa muryamiyura agahita avuga n'icyamwishe kuko ndiga nta makuru afite. Wa muryamiyura mwica umwana nuwawe. Baterana amagambo Salomo ati biroroshe mumpa umwana muzima. Afata wa mwana umutwe awucurika hasi. Afata ukuguru hano kumwe ukunda gufata hano asaba inkota. Aravuga ati rekura ngo n'urubanza rurangire ngiye gucamo kabiri bano bana. Utwari uyu mwana utwari igice kimwe n'uyu atwari igice. Wawe ndi waryamiye umwana we. Nibyo. Tumubura twese. Nyiri umwana ngo afukame iruhande rw'umwami Salomo. Aramubwira ngo nyaguhora ku butware bw'igihugu. Nyaguhora ku ngoma umwami wa Israheli. Uyu mwana mureka mujana azabeho. Muheza uyu mugore azamurere. Ariko uyu mwana ni uwanje. Kubwo imbabazi z'umwana wanjye muheza mutwara. Wa wundi. Hey, mucinje, mucinje, mucemo, uduhe ibice. Salomo aravuga ati muzi ukuri. Wa muzeyi, uyu mwana si uwawe. Uyu mwana ni uwuyu. Ninde uzutanga buno bwenge tutiga mu ishuri ni umwuka wera. Niwe wonye n'uzuducira imanza zitarimo kubera. Nimugende mwuzure imbaraga z'umwuka wera utandukanye ikibi n'iciza. Kandi muhagarare mushikamye ntimugire ubwoba. Nimukubwira abantu bagasa nk'abantinye, nimugusha kuvuga nabi, abantu bakandeba nabi. Ubu baraza badukangisha ikintu cyitwa ubutinganyi ku isi yose. Nikimara kugira imbaraga, uzajya ubona abana bacu bazava mu rusengero ngo tuje gukora ubukwe. Kwandi. Mwitorero nge sinzayobora itorero rimeze gutyo. Umuhungu n'umukobwa ngo baje umukobwa n'umukobwa umuhungu n'umuhungu icyo gihe Imana nibona ko ari byo nzakora ngasezeranya abantu izantware kare nabivuze mbere kandi n'ubu zabisubira izampamagare nigendere. Ubu Bibiliya ko ziragenda ziremera zigahenda ko zirahendeshwa n'iki abatangaga finansema muri bibiri bose babaye abatinga ko baragenda badevia baba babwira abantu ngo muze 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 bashukisha abantu amafaranga. Ese umuntu yoyoba kundi mugabo umukobwa yoyoba kundi mukobwa nibamara abana badukange ngo n'uburenganzira bwabo mu ngo zabo zo gukora ubwo bukwe ntabwo notaha sinabusezeranya kandi sinabutaha. Ubukwe butari hano ubukwe butari mu ijambo ry'Imana. Arakanuza avuga iyo abantu bapfushije umuntu ukomeye n'umuntu woroshe ubyibushe n'unanutse ufite amafaranga n'utayafite uwize n'utize twese duhuriye ku kintu kimwe n'urupfu. Wogira benzi zikava Dar es Salaam zikinjira mu gihugu umunsi wawe wageze uzungana nk'umunsi wawe wo gupfa uzungana nk'umwana waraye mu muferege kuko twese nta giciro tugira cyo kuwugura uzungana. Uba kuri standard imwe. Torero ry'Imana. Iyi ni Pentecoste yo kuzura umwuka wera. Mugende mwuzure imbaraga z'Imana zihindura ubuzima bwawe. Kandi mugende muhindura amahanga yose. Umwuka wera ubereyeho kutwi. Ikindi icya gatatu. Umwuka wera twigisha ijambo ry'Imana no kurisobanukirwa.
nzani bukaba data basoma bibiliya batarageze mu ishuri bagasenga bamara gusenga imana ikabishura bibiliya bakayisoma iza abantu barenze bangahe bazi gusoma bibiliya batarize kubera gusenga gusa cyane imana ikaba ikabuhumura amaso bakamenya gusoma bibiliya bibiliya umwuka wera za twigisha gusoma ijambo ry'imana akatwigisha gusobanukirwa ijambo ry'imana nimwakira imbaraga z'umwuka wera azabigisha kumva ijambo ry'imana kandi nimara kwakira ijambo ry'imana muzaba bagabo bo kuyihamya dore ikintu cyantangaje rero ndi buze gusoreza ngo mbere na mbere biheri wa Yerusalemu Yerusalemu ni hehe ni mu kazi ni muri salo iwawe mu rugo ni ukuva hariya mu rugo uja ku kazi aho ni Yerusalemu aha kabiri ni Yudaya Yudaya rero ni ugusohoka musohoka Yudaya numara gutunganya ibyo mu rugo rwawe ukaba perfect mu rugo nugera hariya hanze bazamenya ko ari ko kuri igeze guhaha ahantu kurya duhaha imineke ahantu ba pasteri bari kibaso muzajya mwitonda ba pasteri bari hano nguri imineke gusa umuntu ahita azati mushumba imana iguha umugisha ngaho nsabira umugisha bino ibicuru uranzi ndakuvuze bati mana we iyo ngenda ntishuye hano hantu byari birangiye cyangwa iyo mvuga irindi jambo ribi byari birangiye muri aba Kristo muri urwandiko rusomwa n'abantu bose nimubona ukuntu muza mwinjira muri iyi nzu mwinjira hano niko imana iziba projeta no hanze abantu bakamenya ko mwageze mu nzu y'imana mugende icyakane mwuka wera azatureka azatuma tureka gukora ingeso mbi mwuka wera twigisha kureka gukora ingeso mbi nta wundi muntu wa ingeso ga zitandukanye n'icyaha ni nk'uko ubufura butari ubukristo ubufura ni ikintu umuntu akora mu rugo rwa se na nyina yigishwa muri famiye ubukristo buza bwiyongeraho umukristo ni ukumenya Yesu nk'umwami n'ubukiza ariko hakwiyongera kuba uri imfura mu bantu bikarangira dufite abantu bajya bagura ikintu babagarura amafaranga menshi akagenda yishimye kandi uko yatanze bitanu agura ibintu by'igihumbi magana abiri bagomba kumugarura amafaranga bamugarura menshi akagenda yishimye kandi uko yaragiye kugura aziko bamugarura angana nayo yaguze ariko bareza ngo ni umukristo wo kuja mu ijuru kandi ugasohoka ukagenda ukagenda wihuta ati bakugarure ukirukanka wagera nkara uwakugarura amafaranga agasohoka mu iduka akareba ibumoso akareba iburyo akakuba ariko umuntu ufite umwuka wera aza mwigisha kureka izo ngeso mbi ufite umwuka wera aza mwigisha ukuri ko gukiranuka umwuka wera ikindi kintu aza akora aza twigisha gutinya Imana hari abantu bamenyereye Imana mwebwe mwayimenyereye gute mwa bantu b'Imana mwe mwamenyereye Imana gute Mose yigeze kubivuga ngo nzanumva gusima irindi yawe umutima wanje ukikanga abantu bamenyereye Imana gute Imana izimenyerwa hari umugabo witwa Herode ngo yigeze kuyimenyera avuga disikuru ahagaze imbere y'abantu ngo amare kwivuga ngo abagore n'abagabo baramuhinduka baramubwira ngo se Herode we iri jambo uvuze ni urivuze cyangwa ni Imana irivuze ati Imana njewe Herode muzasoma igitabo cyo kuva ngo Imana imuhindura inyo imbere y'abantu isohora umuyaga uva iburasirazuba urazura huha hahandi yigeze ashingurwa ntahandi yigeze agira gusa umwuka wera atwigisha gutinya Imana muze muyitinya nigeze kubona umugore abagore n'abagabo bamwe reka mvuge kano kantu gatoya ngo baraza babwira Mose ngo Mose we ni gute uzuvugana n'Imana wenyine twe bikatuza mu nzozi turashaka ko uyu munsi wa none uyibwira natwe tukaja twereba n'amaso Mose arababwira ngo si Imana yo kurebeshwa n'amaso yacu tuzayireba twavuye muri uyu acafuyo genda ibwiriza natwe tubonane nayo buri munsi ngo yagutumye mu gitondo yagutumye imana izanyura ku bakozi b'imana ibabwira ibyayo baramukambana Mose agenda ku musozi Sinai ngo ahagaragara ngo ma Isirayeli gushaka ngo mugani irababwira ngo genda babwire bitegure ngo araza abwira akakantu ndagakunda araza abwira abagore n'abagabo n'abasore n'abakobwa mwamenya amakuru atoya Yesu imana yambwiye ngo mwitegure ije kubona nawe bamwe bagenda muri Sinai gusakoza umusaza n'abahungu baje kugura amakaravani imana ati dore ga ba bantu twavuganye jewe si uko nza ndeba haleluya abantu ati si uko kwarukuja hasi abantu bakavuga ngo turi abanyabyaha tubabarire tuje kubonana nawe tuje kuvugana nawe tuje kukurebesha amaso turi abanyantege nkeya tuza dukora ibidakwiriye ntibatinya imana ahubwo batangira gukurura ibindi noneho ngo imana ndayikunda muzasoma igitabo cyo kuva ngo yicaye ku ntebe ngo ba bagore n'abagabo bose barazamuka bagera ku musozi Sinai bagiye kureba imana bibiri bavuga ngo nuko ngo irishiganya
niba arigiye kwambara urukweto niba arigiye mu cyumba sinzamenya amakuru niba arigiye gukata muri korodoro sinjamenya amakuru niba arigiye kwisokoza sinamenya amakuru niba arigiye kwambara shocks sinjamenya amakuru ngwishaganye ngo murabyo bwa mbere urazaho bice inkuba bo bo babagora ati mudushakire Mose hano hafi mutubwire Mose azi genda uyibwire ntayo dushaka yibwire ko tutayikikene yibwire ikumeyo niki cyakubise imirabyo gusa ni ko arava ngo mugende mu yibwire ngo ibiretse ba Kristo bene data tuzajyana mu ijuru mugira umutima wo gutinya Imana mugira umutima wo kwitinya hari umuntu naringe kuvuga izina ariko no muri Brazil ni kure simvuga amazina ye yaravuze ngo ndamutse mbaye umukuru w'igihugu Imana iramutse ikaza kwivanga muri politiki yanje sinavaho Imana bate ngo gute ongera usubiremo ndamutse mbaye umukuru w'igihugu Imana ikava mu ijuru kivanga ku butegetsi bwanjye nkaba navaho Imana akigira ubwenge bwinshi cyane imuha amajwi yo gutorwa aratorwa umunsi yayoboye iminsi 38 aticaye ku ntebe kandi yavuga ijambo yiyamamaza asubiraje kuvuga ijambo rya kabiri abanyamakuru n'abana beza bari babitse ka kantu baramubwira ngo subiramo rya jambo ati nubwo yaza kwivanga mu butegetsi sinzavaho igira ubwenge Imana ntigeze yivanga mu butegetsi yamaze gutorwa avuye kuri radio agira ibitotsi nubu aracaryamye ntarabyuka yaratashe atasinzirira hatigeze imugeraho ntigeze yo kwivanga gute yabaje gusifata gusa ibitotsi gusa ati mugabo ati mfite ibitotsi agera mu rugo ati sasa igitanda naho yamye asinzira nubu ntarabyuka iminsi 38 atowe adafashe kuri drapo ngo arahire ntiyigeze yivanga muzamubwira umutima wo gutinya Imana mwebwe mwayisuzuguye gute mwabihereye he ninde wabibahaye gusuzugura Imana muzamuyivuga mutinye kandi muyivuge mu cyubahiro cyayo mutangize icyubahiro cyayo muyirebe muyivuge riba ari konti boroshikos riba basi si konti ba muzamuyivuga muta muzamuvuga Imana k'Imana kandi mujya muyibwira abantu batayizi mbabwira ngo Imana yacu irakomeye igira amaboko kuvuga iravuga gukora irakora mujya mubwira umutima wo kuyitinya umwuka wera ni wonyine uzo twigisha gutinya Imana muza musomwa umwami witwa Nebukadinezari ngo yigeze kuyimenyera umuziki Imana yamukoresheje imyaka 7 arisha mu murima umukuru w'igihugu ajya mu ishamba imyaka 7 ariko muzasome biriya neza ngo nuko ihumisha premier ministre naratangaye ihumisha ministre wa finance tibajana urwandiko rwo gusinyira amafaranga ngo asoke mu gihugu ibyo byose Imana irabifunga uzi ko yobora igihugu mutazi ko president ari ku ntebe ministre akaje mu kazi mu gitondo agakora ibya finance uwa sekirite agakora ibya sekirite akabirangiza batazi kumubwira imyaka 7 irashira arisha nk'inka aba mu ishyamba imana ya Israheli imana yabwiye Aburahamu ko azabyara mu myaka 100 umugore afite imyaka 90 imana yasanze Ana iramubwira ngo nzabohora inda yawe abyara umwana witwa Isaka imana ya Israheli imana yaduhaye amazina tutavuka mu miryango ifite amazina imana yahinduye ubuzima bwacu itugira abo kwiringirwa ese mwavuga ngo amena twavuga kandi haleluya kongere kandi ye iyo niyo mpaye mbabwira muzamuyigendera kure kandi harahande ejo nasomye ngira ubwoba harava ngo ntimugafate ukuboko kwanyu ngo murahire ngo n'izina hari ababyeyi mu mbare mwa ababyeyi mwe ntimukongere kuzageza muvuye kuri iyi si ngo ndagafusha imfura yanjye ngo ndakaburarararara ibyo bibiliya ntibyemera bibiliya avuga ngo ati yego ibe na oya ibe nuko kurahira kw'abakristo mukongeraho ibindi ntazaho mwabikuye he muri bibiliya jewe Imana imbabarire n'abicaye hano namwe Imana ibababarire nimuzaza mugera imbere y'abantu muvuge ngo ninjye wagikose birangiriraho nawe ukutema ijosi ukongera n'uwo wabyaye muzamwishiraho mwenyine muturekera abana bacu soze kuri kano kantu mbasabira umugisha undi muntu utaratenye Imana muramuzi ngo bageze kwa Herode ngo umugore wa Herode ego bageze kwa Pilato ngo umugore wa Pilato ngo ararota nijoro ngo arota ngo bazaniye Yesu kwa Pilato ngo atanga urwandiko rwa nyuma rwo kumwica ngo bageze kwa Pilato baramubwira ngo tanga urwandiko rwo kwica Yesu ngo umugore we ngo arota ngo Yesu ngo ko adafite icyaha ariko aravuga ngo umwambi waje ko arota utanga urwandiko rwo kwica abantu ndabigenza gute
ngo bageze asanga umugabo wiwe arimo ngo umugabo mwiza ngo Yesu nakugeraho tumukira urubanza rwo gupfa nasanze ari umwere udafite icyaha aramubwira ngo amaso ya Israheli ko atankundiye ko anteje intambara ndabigenza gute nabibonye nijoro tugirisha utwara Yesu ngo bamugeze imbere ya Yesu ngo amufata Yesu kuboko aramubwira ngo mwiza ukuri gaturi babiri uri Kristo umwana w'Imana Yesu turabyivugiye wansubiza neza ku mugore yarose nijoro wareba ukuntu dukora dihiru dufite ikibazo mu rugo nije ufite urwandiko rwa nyuma ko kugutanga ugafa mbwira uri Yesu umwana w'Imana aturabyivugiye mvuze gute kandi wembwira yego cha fashe unkure mu kibazo narayemo nijoro ngo umutima uhinda umushitsi imbere y'Imana ngo arababwira ngo mumujane kwa Herode ngo bageze kwa Herode Herode arababwira ngo mumusubize kwa Pilato ngo acure urubanza rwa nyuma Pilato agira ubwenge bwinshi atinya kuhitamo baheza aravuga ngo hagati ya Yesu na Baraba babohorere nde Baraba ninde numwicanyi numujura yararamaza abadamu n'abakecuru n'abati n'abasore yari umuntu wamenye amaraso mu gihugu cyane babohorere nde abantu ntabwo duheze Baraba ngo gute yarazi ko bavuga ngo Yesu atahe kuko yarazanye umuntu mubi n'umuntu mwiza atumubi natahe bararareba asubira abwira ngo umugore bigire gute dore bano bantu bose ngo yigire ubwenge butagira undi muntu ngo azana amazi na Yesu me aravuga ngo aya maraso ya Yesu ntakambarweho n'urugo rwanjye rwose arakaraba abantu babandi baza barahira nabi usukuntu bavuze ngo amaraso yiwe atubarweho twebwe ngo nabana babo kandi babana bajemo gute babana batara umwana akarikinira mu rugo amabiyi yicare gusa karakinabiyi baba gore baragiye n'abagabo babo ibyo batuye hahana ngo amaraso ya Yesu atubarweho sitwe twenyine gusa ngo nabana bacu none ngo Pilato ngo yumve ngo bashizemo nabana abwira umugore ngo zanira amazi je karaba ya maraso akirika ubwo bibabi bigiye gukira ndibisekuru tabuzanira amazi ngo afata amazi muzarebe na filime mujya mubibona ngo afata amazi ngo arakaraba ngo afate simara bati amaboko yanje areba uyu Yesu ndamubahaye rero mu mujana mu mukore icyo mushaka shuti zanye ni mugihe cyo kuzura imbaraga z'umwuka wera muhinde umushitsi imbere y'Imana ntimukaza mukora ikintu gituma Imana idasinzira muzakora ikintu gituma Imana ibataka mu bantu igivuga ngo wabonye umwana wanjye wabonye umumama wanjye nimugera mu ngo zanyu ngiye kubaheza devoire yoroshe nimugera mu ngo zanyu nimba umugabo wadasenga cyangwa famenye batemera Kristo ukore kino gikorwa kimwe cy'ubuhanuzi usengera umuryango uvuka nimba ufite n'abantu bavuge mu mazina nimba ufite babye babo bavuge mu mazina nimba ufite barumuna babo bavuge mu mazina ubasengere uvuge ngo uyu ni umunsi wa Pentecost ntiwite ko banywa inzoga cyangwa ko bitwara ukundi wite yuko wahagaze imbere y'Imana yuko ugiye gusenga gusa tugiye gusenga ufate aka kantu ugera mu rugo bikore umwana abana banje batatu umwe n'utazi kuvuga abandi babiri bose bazi gusenga tugira time table yo gusenga mu rugo iwacu umwe waza asenga ati twumva ibyo yasenze tukama turyama nyine yasenze utanga indimi niwe turimo dusenga none se abatavuga si wowe baremye yigire avuga icana nyina kwa Imana turagushima uhe dadi modoka uhe dadi ibiryo kandi uko tumaze kurya nuko nyine tugafata ati nagira ngo umukobwa imfura yanjye akajya gusenga buri munsi mbere ko tujyama mana mu izina rya Yesu nari kukazana hano butaha pasaje so tuzavugana mbabazanira abana banjye uhe dadi modoka ntitukongere kujya ku ishuri n'amaguru mu izina rya Yesu ejo mbone nyigure ntameza birarashira nyiguze gahita kaza gafukama mu rugo urakoze mana uhaye dadi imodoka ntituzongera kujya ku ishuri n'amaguru ejo bundi tugira ikibazo mbura umushoferi ko nta perime mfite namubwira ngo sigara mu rugo ninjye wasegeye imodoka shaka umushoferi angeze ku ishuri n'ubu mu rugo iwacu byararangiye twafashe umushoferi twishura ku kwezi kuko yaravuze ngo iri ni isengesho ryanjye ni Imana yasubije nimuseng pisi warabize umwana wanjye namuvugaga ntaranamubyara abanyeshuri bize hano iwacu barabize nakoraga profesi kuri we buri munsi kandi iyo umuntu ageze mu rugo niwe utubwira uwo muntu uwo ari we kandi muzige namusengeye bano ba Patrick barabize aba nibo basenze madamu kugira ngo abyare twarane kubyara turi ku bitaro abanyeshuri hano barapfuka amamara masa narababwiye ngo nimwe mushaka kwiri itorero ryaguka hari hakaba hato hari hakaba hato suko mutanga udupapuro mutumira abantu suko muje ku mateleviziyo dore ministeri yananiye abantu
ndumu pastor ukora hano kirya cyumba kirahari muzaze mundebe ariko ufite umuhamagaro gusengera abantu kugira ngo abantu baze kuri Kristo dore ministere ya mbere dore igizana abantu muzu y'Imana niyi iyi ntibaje basubirayo iyo baje wapfukamye ntibaje basubirayo uraza ukajya mu mwuka ukabasengera ukabakururo ukakora abantu mu muhanda ukabazana muzu dore ministere ya izituma makwe yo mu rusengero abameza igituma abana bacu bashakirwa igihe igituma itoro ryacu cyuzura imbaraga z'umwuka wera niyi ministere iyi ministere igira abakozi bake igira abakozi bake abakozi benshi baba muri trip korari yasohotse uzarebe korari yateguye gusoka nuderutse kurepeta azazo kandi akarutanga amafaranga ya uniforme mbere agatabwira pastor tuzagenda ryari rokenze kudodesha uniforme nangaye ni 20 mumpe momo n'ishuri ntaherutse korari ntandirimba ziya korari nimba abantu bakaba abari nzo baranyumva cyane Yes, abahumurije. Basengere. Duhaguruke basenge. Wa mucuranze yagiye, Samu yagiye. Reka mbasenge. Ndakibaha rwose. Nakoze tugiye gusenga Imana nimarana tuzongera duhure kuko muri hano ni mu rugo twese twese turavukana muri Kristo Yesu onde munsi nzongera ngaruke tugiye gusenga Imana muri uyu mwanya buri umuntu wese agira icyo abwira Imana tugeze kumpamagara kujya kwigisha umwana we kuri Cafe de Nyakabanda fite igikere cy'ijana mu mufuka mvuye mu mujyi mushofera rantwara tugeze mu nzira nchage cy'abakomvayeri arambwira ngo ni igitano kandi imbere y'Imana ni ijana nari ndavuga mana we ndakuri 50 he ndeba mu modoka yose mbona nta muntu tuzira kandi gusaba amafaranga ikintu kiza kivuna usaba umugeni ariko ndi usaba amafaranga amafaranga aravuna bahitaga babishiraga mu rukundo ngo ni urukundo gusaba umugeni biza mu rukundo bikama birangiza byose ariko amafaranga atarukundo rubamo bavuga ko ari ubuteka mutwe iyo sabye umugeni bavuga ngo ni urukundo wasaba amafaranga ati ni nteka mutwe yingiye ndeba mu modoka yose mbura umuntu ndeba iburyo mbura umuntu ndeba umaso mbura umuntu kumva yari arambwira ngo mwishure nkora mu mufuka nkoramo igiceri cy'ijana namuheza ngo ngaye andeba na muvesha nyishura kandi bari abahungu bakera ntibageraga discipline abarankabukiye cyane mu bantu benshi mugore sinza wasengera Imana imuha umugisha ndamubwira ati kumvaye imbere y'Imana dusenga yo mu ijuru ufite igiceri cy'ijana uracemera namwe muza amagambo yabo yamfatiye nk'ahariye aramanura waje kunyitsa hasi yongera arantora angeza hari yaba atarangeza hari ahinduye izina ryanjye aryise ry'umutekamutwe ageze gutyo arankubaganyije ngize gutyo mu mutima wawe ati mana watanga igisimbura cya 50 muri iyi moto mugore sinza wasengera abona amaso yanje abaye umutuku agahinda karanyije abwiye konvayire mureke uwo mwana ndamwishurira ngoya ngo abateka mutwe baza kura modoka ari batishura ubukene baza batanga invitation bakagucaho kandi uhagazaho musengana mu itoro rimwe wuzura umwuka nkabo batanga invitation bakayiha tonto bagera atuwo muriki bakayihuyu ariko ubukene bamara guha abantu bose invitation bakaza kugusura ati uzadutahira ubukwe kandi noneho uryo udafite amafaranga niho uzuba mu nama bwa mbere mu bukwe yagera mu nama inama ati yo tangiraga waje udafite ifaranga ubuje kugira gute barareko kicara bagategeza bafite amafaranga icyo baza baguhezaho umugisha no gusengera mbere uko dutangira bagahita bavuga ati runaka nasenge dutangire inama Imana izaba ari ubukene ni ikintu kijya gituma umuntu atagira izina mu bandi ba Imana izabaha ubushobozi bwo gutunga mu buryo umushumba wanyu azajya muri gahunda z'itorero hirya no hino abeshejweho n'ubuntu bw'Imana gusa buva muri mwebwe ubukene bw'ifaranga nzabubasobanurira nimbona umwanya
zababwira ibiza biranga ico kintu umuntu azataka zizina rigashira mu bandi bagabo imana izikiza abantu babakene uzige imana izikiza amabakene igiba habana babana bagakura amazina yabo akazuba kizina ryaso nyashima imana ko yatwubakiye amazina mu bibazo dasengera ibintu ngiye gusengera imijyango yanyu nimara sengera itorero ryanyu ngiye gusengera imiryango yanyu nimara sengere itorero spirit revival them dasengera imiryango yanyu noneho ntarasengera imiryango yanyu tekereza umuryango uvukamo uhere ku gisekuruza caso umanuke cha mama wowe ugitekereze ukireme ugishire mu rwego ushaka ko kigomba kujyamo ugishire mu cerekezo c'Imana nyiri bihe byose uruwo kwizerwa ndashimye kubwo uyu mugoroba waduhaye ndasenze mu izina rya Yesu Kristo kubwo umuryango waduhaye sabiye umugisha abateraniye hano n'imiryango yabo ni wowe uzi igisekuruza abavuka ni wowe uzi ubuzima bwabo bwa buri munsi ni wowe uzi ico barya n'ico bambara ni wowe uzi aho batuye naho bava ni wowe uzi source igisekuruza cyawe ni wowe uzi income yinjira mu rugo rwawe ni wowe uzi imibereho yabo ya buri munsi ni wowe uzi ubuzima bwabo aho buva bukagera umwuka wera wima uganze ku buzima bwawe ukora imirimo ikomeye ku buzima bwawe uhindura amateka y'ubuzima bwawe ndasengera abana b'imfura bakomoka muri iyi miryango ubagire babinyenyeri y'umuryango wawe ubakuze mu izina rya Yesu imbaraga zawe zibabeho gukomera n'icyubahiro biganze ku buzima bwawe Uwera wa Israheli ndasengeye aho tuvuka uhahumugisha uhumugisha batubyaye baba bariho batakiriho uhumugisha abana waduhaye uhumugisha ubuzima bwacu bwa buri munsi n'izina rya Yesu Kristo mwana w'intama w'ima turasenze ku bw'izina rya Yesu Kristo umanura umwuka wawe ugendagende mu ngo zabo ukore ku miryango yabo ukore kuri famiye zabo ukore ku bana bari ku ishuri ukore ku bantu bafite akazi ukore ku bantu bose mu izina rya Yesu Kristo mwuka wera wima ababeho gukomera n'icyubahiro biganze ku buzima bwawe ndasengera rino torero Spirit Revival Church kubwo umuhamagaro w'umukozi w'Imana mugushize mu biganza wagure vision afite kubwo umurimo wawe muri kino gihugu cy'u Rwanda umushingire imbago kuko wa mwana w'umusore yasenze yaravuze ngo ndagusaba ibintu bine umpe umugisha unyagurira imbago ahantu hazaba ubuturo bwawe ahantu hazabeho gukira indwara ahantu hazabeho kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza ahantu hazahindura abantu benshi kukumenya no kugukorera ahantu abantu bazahavugira indimi z'umwuka wera ahantu bazafasha abarwayi ahantu bazasengera batishoboye ahantu bazahagurutsa badafite abahagurutsa ahantu hazabonekemo imbaraga zihindura ubuzima bwa benshi uhu umugisha umukozi wawe izo byose yabikora kugira ngo ubwami bwawe bwamamare wagure ikigega cyawe wagure ministere yawe wagure departement zawe ubahe gukunda umurimo wawe ubahe kuwukorera ubahe gutera intama nywa nijoro ubuzuze imbaraga z'umwuka wera uwigishe kwitondera ijambo ryawe no kurikorera uwigishe gukora kugira ngo umurimo wawe utagawa uwigishe kwagura imbago zawe kubwo inyungu z'ijambo ryawe aba yarakoze ibindi ariko yahisemo kwamamaza Kristo kuko yagukoreye rero ntuteze kumureka Dawudi yaravuze ngo ntuteze kundeka ngo namenye ko imbabazi zawe ziruta ibindi bintu byose turakeneye imbabazi zawe kuza muri uru rusengero mu izina rya Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana ngwino ugendagende hano hantu umwuka wera w'Imana akore ku itorero mbaraga z'ijuru ziganze hari byinshi bakenera ku itorero kugira ngo itorero ribeho hari byo bikenera bya buri munsi uhe bano bantu bose imirimo kugira ngo babone icyo bazajya bakora mu nzu yawe abadafite imirimo ubafungurire mu izina rya Yesu abadafite icyo barya ubaremera amarembo y'ijuru abadafite ababasura ubaremera amashimwe abadafite shinge na rugero ubabera ibyiringiro byabo bya buri munsi
umwuka wera w'Imana riba tikon riba sisili kontibara shikos riba sisili ali kontibara shikos riba sisi niri bihe byose Imana ya mahoro je nakubonesheje n'amaso yanjye ukora imirimo n'ibitangaza uhindura amateka y'abantu uhindura amateka y'itorero uhindura amateka y'abagusenga uhindura amateka y'abamama uhindura amateka y'abapapa uhindura amateka y'itorero uyu mugoroba turakwinginze ngwino muri ritorero iri sengesho dusenze kuri uyu munsi uryumve ufashe itorero ryawe gutera imbere ufashe itorero ryawe kugera ku rwego rukomeye umwuka wera w'Imana aganze tugukomeye amashe kuri Imana mu izina rya Yesu Kristo amen Hallelujah. Mwahawe umugisha. Se mwahawe umugisha. Kadukomere Imana amashimwe cyane. Kadukomere namashi tonto. Adushije umugisha. Imana imuhe umugisha. Amen. Amaze kutwigisha umumaro wa mwuka wera mu buzima bwacu. Ntabwo ndi bubatinze shaka ko tugiye gusenga kadusome muri Acte des Apôtres n'ubundi ko dusengeramo byakozwe n'intumwa yo gusenga amasengesho nk'abiri dusoze dutahe chapitre ya kabiri verset 28 aho yarari nubundi amen yakuzwe n'umwe kabiri igice cy'14 verset 14 abahageze reka dusome abango ngariko Petero ahagararana nabo nabo 11 ababwiriza ijwi rirenga ati yemwe bagabo b'Yuda nabatuye Yerusalemu mwese ibimubimenye kandi mwumvirize amagambo yanjye aba nibasinze kuko nkuko mwibwira kuko ubari isaha ya gatatu y'umunsi ahubwo ibyo mureba ibi byavuzwe n'umuhanuzi Yoweli Imana iravuga iti ngo kuko uku niko bizaba mu minsi ya nyuma y'imeruka nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura n'abasore banyu bazereka abakambwe banyu n'abasore banyu bazerekwa n'abakambwe babarimo bazarota haleluya cyane haleluya nago uyumunsi aba ari umunsi wa Pentecote ngo dutahe tutuzuye umwuka wera haleluya tujye gusenga tubwire Imana ngo dushaka kutwuzuza umwuka wera reka nsaba umuntu umva ko nago nduzura umwuka wera kandi ibintu byose batwigishije ndumva ashaka kubiba mu buzima bwanjye haleluya reka nsabuza muri kiganza we ngo umwuka wera ndagushaka amen ongera unyuzure haleluya cyane haleluya niba wumva ari umuntu ushaka kuzura umwuka wera ndi busabe n'umushumba ari bugaruke hano imbere tujye gusengera abantu amen haleluya ngibi byavuzwe n'umuhanuzi Yoweli haleluya ngaza suka umwuka wayo ku bantu haleluya abajene abakobwa inkumi abasore ngo bazahanura haleluya uyu ni umugabane wacu na muntu uri muhanu ushaje amen cyane haleluya cyane haleluya rero uyu ni umugabane wacu ngiye gusaba duhaguruke niba ari umuntu umva ashaka kuzura mwuka wera tumusengere tube ngo mana ibintu byose babwirije n'ibindi byose
birenze mwuka wera abasha gukora mu buzima bwacu ndabishaka amen cyane hallelujah reka usuka umwuka wawe ku buzima bwanjye reka duhaguruke ariko nano umuvati by'umwihariko njyeweho ishaka kuzura mwuka wera amen amen reka zamuri ikiganza ako mbere yuko dusengera abantu haleluya imani bahumugisha mbere ko dusengera abantu niba arimo umuntu arakira Yesu Kristo n'umwami w'umukiza amen yaba arimo umuntu arakira Yesu Kristo n'umwami w'umukiza mu buzima bwe hagati muri twebwe utumufashe haleluya ko nabonye uwo mugabo kumwakira ahindura ubuzima bwawe amen agahindura destiny yawe agahindura zanzozi wari ufite akazihindura zose amen akagwereza icyerekezo gishyashya kandi nagakoza isoni haleluya niba uri mutarakira Kristo n'umwami n'umukiza ikuzamura ikiganza cyawe tugufashe gusenga amen twese turakijijwe okay reka nsabe babantu bazamuye ikiganza batera intambwe imbere haleluya ko mwuka wera bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko uzi mwuka wera harimo no kuvuga mu ndimi haleluya niba ari ikintu cy'ambere maze kuzura umwuka wera nange kuvuga mu ndimi nize gusenga niga gusabana n'Imana umwanya urengejeho nasengaga amen ko rige nasengaga iminota 5 yange yabaga yavuyemo ibyifuzo byose mfite mu miryango wanjye nabaga nawe usengeye ariko kubera kuzura umwuka wera no gusenga isaha biremera no gusenga amasaha abiri bikemera gukorega nagwaba umuntu n'inshuti mutasabanye amen haleluya rero umwuka wera aradufasha gusabana n'Imana yacu n'umuremyi wacu amen n'uyu wenyine ushaka kuzura umwuka wera niba wajya gusenga ukumva arahantu utari kugera nubajyaga wumva arahantu utaragera neza ukavuga ati Mana ndagushaka gusabana nawe ariko yongeza imbere yawe ibintu birashira amen mwuka wera niwe ukureho iyo limite yonyine haleluya haleluya iyo yinjiye mu buzima bwawe atangira kukubera inshuti haleluya akakubwira ngo rega bambara gutya rega bagenda gutya ntabwo baseka iyo aba bavuze ibi bintu haleluya mwuka wera ari muri detaye y'ubuzima bwacu intoya nini njya nibuka kera twari tukuganira n'inshuti zanjye bavutera amablage byamye abantu bose dukora turi kuvuga ibintu bitanayesheje Imana icyubahiro noneho wari kutuganiza twasetse twese numva mwuka wera ati uraseka iki amen mwuka wera azi kukugarura akubwira wataye umurongo garuka hangane wo ngushaka amen ni mwuka wera ajya muri detaye zose z'ubuzima bwacu akakubwira ati reka nshaka kugenda gutya haleluya mwuka wera akakubwira ngo ndashaka kureka ziranshuti kuko ntabwo ziri kukujyana honge amen Haleluya. Cyane haleluya. Reka bekere kuri nokoti. Tugiye gusenga. Amen. Kuri uyu munsi umwuka wera abamanuke mu buzima bwanyu. Ibyo mwumvaga mwari byari bifite aho mutagera muhagere kubera umwuka wera ageze mu buzima bwanyu. Reka basabe mutegure umutima wanyu. Ubwire Imana ngo ndagushaka. Shaka kunkoraho unyuzuze. Uhindura ubuzima bwanjye ndafunguye umutima wanjye unkoreho uhindura ubuzima bwanjye haleluya winjiye muri detaye z'ubuzima bwanjye ibitoya ibinini ubigemo bya bindi byose bigishije nangire mbibone mbone ukora mu buzima bwanjye reka mwuka wera abagemo ahindura ubuzima bwanjye namwe mutangare amen Amen. Hallelujah. Mwuka wera nubasha. Mwuka tonta bivuza akaguhereza izina utaruri ifite. Akakugira umugabo n'umugore muzima mu bantu muri society utari wikwiriye. Hallelujah. Mwuka wera ni ugushoboza gutanduka no kugenda uko abandi bantu bagenda muri generation. Amen. Muri iki gihe bigoye gukizwa. Muri iki gihe hagezweho ibintu byinshi byiza bishimisha umutima yacu n'imibiri yacu. Ako mwuka wera katuyobora. Amen. Mwuka wera ni wiryoshya ubuzima bw'agakiza kacu. Haleluya.
reka mbasabe nabicaye bahaguruke mwe kurangara tujye kuzamura amaboko tujye gusengera aba bantu baje imbere bashaka kuzura mwuka wera shaka umwuka atanya kumanifesta mu buzima bwabo haleluya atangira gukora mu buzima bwabo atangira kubatangira kumwumva buzure imbaraga z'umwuka wera imana ibahereze kururimi rushya haleluya ngumuntu usenga mu ndimi z'umwuka wera ngababwirane n'imana direct imana niyo nirwo rurimi rwo mu ijuru haleluya ngo na satani ntagaruzi ngumubwire imana direct haleluya cyane haleluya cyane haleluya haleluya abantu bagomba kuzura umwuka wera n'imigambi yabo bakajya bayisenga satani nanayumve ahangaha ngo niho dusabana n'imana na barriers y'indirimo nawe ndo ku ruhande ukumva wowe n'imana gusa amen mujye tujye gusengera abantu bari imbere ndasaba wowe wicaye inyuma ubwire imana ati mwuka wera aho wangiriye inama nagucecekesha umbabarire aho wanyoboye singumvira umbabarire ndashaka kongera kugira encounter nawe hallelujah encounter nkuko yakobo yahuye n'imana ubuzima bwe bugahinduka muri mwitangiriro 32 hallelujah akagira encounter y'indura ubuzima bwiwe agahindurirwa izina hallelujah rero turasaba mwuka wera yongera agira encounter ku buzima bwanyu hallelujah akore ku buzima bwanyu mwongere mugiye experience cyashya n'imana mwongere mureme ibintu bishyashya hagati yawe n'imana tujye gusengera abana ko nawe isengere hallelujah hallelujah kasabe tonto ahere ku ruhande dusengera aba bantu hallelujah mwuka wera turi imbere yawe mwuka wera turi imbere yawe izina rya Yesu Kristo amagara imbaraga z'umwuka wera reka zizure ubwoko turahamagara imbaraga z'umwuka wera muri aya masaha mu izina rya Yesu mwuka wera mamanuke kuri we yuzure imbaraga z'umwuka wera mu izina rya Yesu mwuka wera naza hindura byishimo mutima we mu izina rya Yesu Kristo mwana w'intama riba ni kote Riba
Shiva, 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 Shi
tutagufite natutagufite nacyo
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
abuzuzwe mubareke bakomeze buzuzwe reka nsaba abantu baje barwaye uje urarwaye urabizi kwa muganga wagiye kwa mwarwaye urarwaye utambuke hano imbere nta muntu ugize imbere ya mwuka wera ngo asubirane uburwayi uko mwuka wera nagaturana n'ibyo ngibyo haleluya mareko sataya mandaraba sataya abandi bari hano imbere bakijya kwicarira mukomeze mwuzuzwe mutahe mwuzuzwe mu muhanda mwuzuzwe mwuka wera bakoreho ubuzima bwanyu buhinduke kuva uyu munsi mareko sataya abakomeje kuzuzwa nabo mubareke nimubarangarire abarwaye nibaze imbere tubasengere mwuka wera mwuka wera mwuka wera mwuka wera mwuka wera indwara waba urwaye yose na muganga uruta imana n'ubwenge bakoresha bavura ni ubutanga mwuka wera niwe muganga mukuru ufite ijambo rya nyuma kuri situation waba urimo reka nsabe abashobora gufataho aho bafata barwaye bahafate haleluya haleluya n'abari kubabara ubu ngubu turava hano twabisuzumye tuye ko bakize tugiye kubasengera reka itorero naryo rihaguruke twese uko uyu ni umurimo tugiye gukorana nk'abera twinginga imana ngo ikore ku buzima bwabo kansabe bahaguruke mwese abuzuzwa bakomeze kuzuzwa mwuka wera akomeze kubuzura mwuka wera akomeze kubuzura maramasata ya mandara basekeriya basaya uri hano kugira ngo turemeshe uri hano kugira ngo fotokore mube maso fotokore mube maso marekezeri amatara basaya rekezeri amatara basaya rekosata y'amababa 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 Ya Rasulullah
Baba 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 ba
Ushaya
Reka nsabe umuntu wari uri hano mu barwayi wumvaga afite ababara ububabare bwagiye aruhari aruhari haleluya reka mbasabe batambuke imbere bakora ibyo batakoraga haleluya kuko ni Imana ikiza nago mwuka wera yakinjira mu buzima bwacu ngo dutahane indwara twari dufite abo nabwiye kujya guceka ingango barebe niba bakize nibaze hano imbere haleluya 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 Ni Imana ikiza, ni Imana ihindura. Haleluya. Nabandi bacekinze. Bacekinge bareba abantu bababaraga. Mumve n'ububabare bwashize. Abatabimenya muzajye kwa muganga mwongere babasuzume. Haleluya. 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 Nawe udusigaye wacekinze kumvana rafite ububabare bwashize. Haleluya abandi bajye kwa muganga bongere babasuzume ubuzima bwanyu nago buzongera kumera uko bwari bumeze haleluya haleluya yari afite ikibazo cy'amavi adakomeye ari ibintu atakoraga ndashaka kukora mu bimwe mu bintu utakoraga guhagarara cyane nk'iminota ingahe 10 minutes umaze umwanya ugana gutuhagaza nka 20 haleluya kadukomere imana amashyi celebrate Jesus haleluya haleluya kelly warubite urumva bimeze bite
Hallelujah. Ararwa igice kimwe cy'ijisho n'umutwe na wameze neza. Nabandi bakize kadukomera Imana amashyi. Hallelujah. Cyane Hallelujah. Eko buzima bwanyu nibuzongera kumera uko bwari bumeze. Hallelujah. Nabandi muje kwa muganga mwisuzumishe, mucekinga ho mwababaraga, Imana yabacije muzaje gushima Imana. Hallelujah. Ngaha umugisha. Mubareke abuzuzwa bakomeze buzuzwe nta kibazo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngaha umugisha. Ngaha umugisha. Muracyahari? Mwarambiwe? Hallelujah. Reka dukomere Imana amashyi menshi kubw'imirimo ikomeye. Reko satayama. Kubwa derivance yakoze, kubwabo yakijije, kubwabuzuye umwuka wera. Turayishima, turayicyubahiro, icyubahiro cyose ni icyayo. Niyo yonyine ikwiye gushimwa, niyo yonyine ikwiye gutambirwa, niyo yonyine ikwiye gushyirwa hejuru. Marakata ya mandara basaya. Haleluya, cyane haleluya. Mwuka wera muri iki cyumwe tugiye gutangira. Akomeza abakore siripurize, akomeza abatungure mu buzima bwanyu. Haleluya. Amen. Twatinze tugiye gusoza. Reka nsabe niba ari abantu bahawe umugisha n'umukozi w'Imana. Tugiye gutanga ituro kugira ngo byibuze tumugure na essence. Haleluya. Haleluya. Protokole nidufashe. Medi dushyireho kode. Haleluya. Yatugaburiye iby'umwuka.